rero mu Rwanda habaye intambara abahutu baratwica batwicira imiryango wowe nagukuye mu bantu bapfuye mu ntumbi ndagira ngo uzahore uzica abahutu kuko batwiciye imiryango badusiga tudafite imiryango ndamubaza ngo nzabica gute ma secondaire naguza seed ndavuga ne rero kuba ndiho ntacyo bimaze ntacyo bimariye na nicyo bizamanira imana na nicyo bimariye abantu nta usura kuri visite nta umbaza indangamanota ngo ambaza amanota nagize sindwara ngo ngire umsura ibyiza ubundi sandiga ngo bizamara iki numva nta icyizere cy'ubuzima nta muryango ngira nta kavukira ngira wabamama nawe ngira wabadata nawe ngira nta cyerekezo cy'ubuzima mfite ubundi ndiga ngo bizamara iki yes reka nizere ko mumeze neza cyane mukomeye mushima imana abadukurikiye mu bice bitandukanye muherereyemo aba mu Rwanda amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengerazuba abadukurikiye muri East Africa muri Africa y'iburengerazuba mu majyepfo ndetse n'ibindi bice bitandukanye mudukurikiye muherereyemo mu Burayi muri Amerika muri Australia na Asia harundi mugabane nibagiwe reka nizere ko umeze neza site na meze neza meze neza ndashiba imana ndaryohewe mugande wa bene wacu reka twizere ko umeze neza cyane ni mukurikiye reka tugushimire wowe udahema kugushyigikira umurimo dukora w'Imana buri munsi ni muri rwa rwego rwo kugira ngo duhindure abantu beza tuzasige isi nziza kurusha uko twayisanze kuri kamera zacu turi kumwe n'umuntu tugiye kuganira kwa Ikirezi Esther ariko araza no kwibwira muri rusange yambaye neza Esther uraho neza uraho neza urakomeye yambaye neza merci urambaye neza nakuri yego nari mbivuze ati uraza gutangira wibwira abadukurikiye batakuze ari ukubonye bwa mbere n'usanzwe ukuze ariko muri rusange uratangira utwibwira murakoze cyane nitwa Ikirezi Esther ndi umumama w'abana babiri mfite umugabo umwe mbika imyenda muri mu kagari ka Nyabugogo umurenge wa Kigali niho mbika imyenda umva umuririmbyi wa 2018 mu gushimisha imana mu gitabo yaravuze ngo mwisi ndi umushyitsi ntago nzayihoramo ahubwo ndi mu rugendo runjyana mu ijuru ahantu ahariho hose umuntu atuye nahabitse imyenda iwacu ni mwijuru okay nungerutse nundure mu Kristo ntabwo urasitezuka kwimya nari nkunzeho reka dutangire ikiganiro twiyageza uhoraho kugira ngo kize kugenda uko turagushimye mwami Yesu turaguhimbaje uwiteka niryo zina ryawe nagacuko guhinduka akajya kakugaragaraho uko ari uri kera na n'uyu munsi ni kuri uri ubwugamo bw'abantu bakumenye abakwizeye barahiriwe no ku munsi muri bazakomera izina ryawe ni Yesaya aherutse kwandika aravuga ngo nubwo Aburahamu atatuzi Isirayeli ntatwemere aravuga ngo ariko wowe uri data wa twese mwiza Imana ishimwe kuri data wa twese mwiza nyemerera rero uyu mwanya uzubane natwe tuguhaye ikaze tuguhaye ijambo tuguhaye karibu tuku turakwinginze kugira ngo uzuza muri bendera ryo kunesha kandi imbaraga z'amaboko yawe zitubonekeho zibe kuba duteza amatwi Ezira aherutse kwandika aravuga ngo amaboko y'Imana yacu ngo ari kuba yishaka n'umwete kugira ngo ibagirire neza ni gutyo senze kugira ngo umuntu wese unteza amatwi asubizwe intege mu bugingo yambikwe imbaraga n'umwuka wera w'Imana umuzeho kandi amaboko y'Imana muramire amukomeze amwomara inguma zo ku mutima n'izo ku mubiri yongera agirire Kristo icyizere amenye ko abambwe tukabamburwa ari uwo kwizerwa uwapfuye akazuka yanesheje kandi ashobora ibintu byose urakoze turagushimiye hira buri wese rero umugirire neza kandi ubwiza bwawe ntibuhweme kutubaho ibendera ryawe rizamurwe cyane tubisenze twizeye mu izina ry'umwami Yesu amen amen Ezira na baherutse kwandika ego Ezira ari kunyica muri no minsi gikoresheje nyamo ngo baherutse kwandika ze nivuba cyangwa baranditse Ezira umuririmbyi 169 yaravuze ngo imisozi itararemwa n'isi itarabumbwa
aravuga ngo uhereye kera Imana iruko yahoze. Hanyuma ageze hepfo aravuga ngo imyaka igihumbi kuri twe ni umunsi umwe ku Mana. So niyo mpamvu mvuze ngo Ezira aherutse kwandika. Twebwe tubona imyaka ari myinshi ariko ku Mana ni umunsi umwe. Ezira rero yanditse ejo bundi. Amen. Aravuga ngo amaboko y'Imana yacu ngo ari ku bantu bayishakana umwete ngo kugira ngo ibagirire neza. Urumva n'ejo bundi yabyanditse Ezira. Imana ishimwe. Ndagira ngo abantu bamenye ko amaboko y'Imana yacu ari kuri twebwe tuyishakana umwete kugira ngo itugirire neza. N'ejo bundi Ezira yabyanditse. Murakoze cyane, twagwaye ikaze. Murakoze. Nizere ko bamaze kuguha karibu. Yego. Uraza gutangira rero twibwira muri ubu buryo kugira ngo bize kugende neza cyane. Impamvu tumufite ahangaha no kugira ngo tuze kumvira hamwe ubuhamya bwa Esther. Impamvu dutumira abantu nk'abari kugira ngo duhe ubuhamya hari igihe ububayeho mu buzima bugusaba kubaho wigunze cyangwa se bituma utekereza ko utakiri umuntu cyangwa se bituma nk'uko mubizi dukora ivugabutumwa byatuma wumva ko Imana itakiriho cyangwa itakikwibuka. Tuzana abantu nk'aba ngaha kugira ngo babe baduhumuriza abantu tubayeho muri ubwo buryo. Esther uratangira gutya. Esther Ikirezi nakubonye uri umumama niho nabonanye nawe niho twahuye da ntago twabonanye. Ikinyarwanda abati kiragora. Kiragora. Kiragora ikinyarwanda. Eh wakuriye he wavukiye he wavutse ryari mikuriye ya Estaniye. Murakoze cyane. Shimi Imana inyemereye kuvuga muri uno mwanya ni icyizere ingiriye. Esta rero ni umukobwa Imana yagire neza akiri muto. Nkunda guseka. Nta kibazo. Nyine ndajya nyuzamo nseke. Esther navutse muri 93. Jenoside yabaye mu Rwanda muri 94. Barambwiye ni story bampaye. Barambwiye ngo narindi hagati y'amezi 8 n'icumi. Nigaga guhagurukira ku bintu. Kwakunda umwana muto aba yiga guhaguruka. Hanyuma nari mfite amenyo abiri mu kanwa. Birashoboka ko nari naratinze kumera amenyo. Jenoside rero imaze kuba Abanyarwanda barabizi ibyabaye muri iki gihugu cyacu. Habayeho ubwicanyi bw'indengakamere. Umuntu antoragura mu mibiri y'abantu bishwe. Yarambwiye ngo antoragura aho hantu nari mpamaze iminsi itatu. Birashoboka ko yari yihishe. Hanyuma aho hantu yari hihishe ambonye abona ntakwiye kunshaho. Ariko ndagira ngo ntangira kuvuga abantu bumva umugambi w'Imana k'umuntu. Ubundi umugambi w'Imana ikintu Imana iproteje. Ni ikintu Imana irinze. Ni ikintu Imana itangira ingabo zigapfa ku bwacyo. Arantoragura muri iyo mibiri y'abo bantu bari bishwe. Hanyuma yari afite undi mwana ahetse mu mugongo w'umuhungu ameka kunda. Nka kurya abakongomani baheka. Ubu twabishyize no mu gisirimu dusigaye natwe tubikora. Ameka kunda yarambwiye ngo iminsi yamaranye ntago yabashaga kubona amata ntiyari kumpa ibere yanderesheje amaraso y'inka. Ntago nzi aho yayakuye aho yayakuraga ariko yarayashakishaga agafata ayo maraso y'inka mu kinyarwanda bakita ikiremve akagitogosa akacimara akazuyazi kigasimbura ibere n'amata. Iyo yagiraga amahirwe akabona umufa isosi y'inyama zitogosheje yarazimpaga. Tutaragera kure wenda ngo tuze usa n'abibagirwa icyo gihe yagutoye mwari mu kahe gace. Ndaza kuhagera. Hanyuma yantoraguye mfite igikomere cy'umupanga mu mutwe gutya muri uno musaya. Aza guhura n'abasirikare ntabwo yambwiye abari bo barampfuka. Aho hantu yankuye muri iyo mibiri nanyweye amaraso y'abantu bapfuye.
shobora kuba naronse n'intumbi ya mama wanjye kuko nahakuye inkorora ndakorora yampunganye inkorora nari nanyweye mikrobi yarahunza rero nk'uko izindi mpunzi zose zahungaga haza imodoka zitwara impunzi azijyamo nk'uko izindi mpunzi zose zijya mu modoka zibajyana i Burundi bageze i Burundi bashikira ahantu bita mu ngagara abarundi barahazi hari n'abanyarwanda bahazi hari kigo kitwa Saint Joseph na n'ubu uyu munsi kirahari icyo gihe cyakiraga abana b'imfubyi sinzi uyu munsi niba kibikora hasi seri rero iza gufasha impunzi izifite ibikomere zigomba ko cyane ko yaranazifashaga ikazi ibyo kurya ikazi ubutabazi bw'ibanze ababuranye n'ababyeyi babo bakabafasha yarabirebye rero abona nkeneye kuvuzwa nkeneye kwitabwaho ahita mereza hasi seri nari muri ayo mezi turacyari mu kwezi kwa kane turacyari mu kwezi kwa kane mu gihe cya jenoside turacyari mu gihe cya jenoside hanyuma rero haseri hita injyana muri Saint Joseph Saint Joseph ranyakira baramvuza bamu buvuzi bw'ibanze kandi bwiza banyitaho nagize umwaka rero mba muri Saint Joseph ngira imyaka ibiri itatu ine ntangira ishuri rya maternelle ndacyari muri Saint Joseph ngize nk'imyaka itanu wa mama akageza kunsura nari mfite umupadiri muri icyo kigo wankundaga cyane yari umuzungu yari umubirigi akajya ashyira mu modoka akanjyana gusura wa mama mu myaka itandatu mu myaka irindwi wa mupadiri arapfa amaze gupfa bajya kumushyingura iwabo muri Belgique hanyuma wa mama abona ko ubuzima bwanjye mfite muri Ofenina bugiye guhindukaho yigira inama yo kuza kunsaba Ofenina ngo anzane mu Rwanda kuri radiyo zo mu Rwanda bajyaga baririmba bakavuga ngo impunzi zaratashye izindi zisigara hanze nyine mu Rwanda amahoro arahinda aravuga ngo ubwo mu Rwanda hari amahoro uyu mwana wamufata nkamujyana mu gihugu cyamubyaye uko yaba hari mu mahanga siko azaba mu gihugu cyamubyaye uyu mumama rero ntoragura ntabwo yigeza nsanga ho urwandiko rw'amazina yanyisaye ngeze no muri Saint Joseph banyita yabo mazina sindi buyavuge ariko sinamabi namagenurano nyine nk'amazina y'umuntu ko waho hantu nago nyakunze nago yakunda muri sinyakunze sinayakunda sinzanayakunda namagenurano bigutwaye ko no urumva abanyarwanda bajya bitanga nzamurerera icyo yamumpereye siryo ariko siribe ngo banyiranza kaha ntago ari nyiranza kaha ariko amazina y'amagenurano turi muri .com but nago turi urabati nyine .com n'ikivuga hanyuma araza rero abwira abihaye imana ko afite igitekerezo cyo kungarura mu Rwanda baramubwira ngo biragoye kuzangarura mu Rwanda kunshakira umuryango niyo objective yari afite baramubwira ngo biragoye kuzabonera uyu mwana umuryango kuko umutoragura ntabwo wari uzi amazina ye baramubwira ngo natahe bazabitekerezaho yaratashye hashize ibyumweru bibiri bari bamuhaye aragaruka icyo gihe wari urihe mwari muri nari muri Saint Joseph we yari afite ahantu aba impunzi z'abanyarwanda ziba noneho agarutse yari yaramaramaje kunzana mu Rwanda babona yaramaramaje bamuha urwandiko bamwandikira urwandiko baramubwira ngo ntago bizoroha kubonera uyu mwana umuryango ariko nuwubura uzamujyane mu bigo by'imfubyi uru rwandiko ruzatuma bamwakira byaba ibyigenga cyangwa iby'abihaye Imana nuba udafite ubushobozi bwo kumurera ntumubonere umuryango uzamujyane mu bigo by'abihaye Imana nibitamwakira uzamutugarurire
hanyuma murumva namenye ubwenge mbona nderwa nababikira nabihaye imana nari mfite igitekerezo cyuko nzaba umubikira numvaga ari ibintu nkunze bajyaga urabona twe dufite abana ye muracyari ngarago iyo ubajije nk'umwana wanjye muto iyo mubajije ngo uzaba iki arakubwira ngo azaba doctor iyo yivuga aravuga ngo yitwa Uyisenga Brinton doctor udashyizeho doctor mwabipfa arakubwira ati genza aba doctor nzavura abarwayi kandi yiga cyane kugira ngo azabe muganga ni inzozi ze hari n'undi baza akakubwira ati nzaba umupolisi hari n'undi baza ati genza aba umusirikare hari n'undi baza ati genza abinkera gutabara ni inzozi z'umwana nari mfite inzozi z'uko nzaba umubikira kuko niba banyeretse urukundo niba banyitayeho niba banryamishije niba bankarabije bamuha urwandiko azazana muri kiliziya kugira ngo inkurikire nk'umubikira w'ahazaza inkurikirane nk'umubikira w'ahazaza twaratashye rero tujya mu rugo tugeze mu rugo hanyuma tugirana ikiganiro subiye inyuma gato najyaga njya kumusura abantu bambona bagatangara bakavuga ngo yongo wa mwana runaka toraguye disi yarakuze nagera mu rugo nkamubaza ni mama ko abantu bavuze ko wantoraguye nibyo imyaka 7 yawe ego agahita ambaza ngo nibande babivuze nkamugenekereza abantu babivuze agahita abanga ntazongere no kubasuhuza ariko umunsi ankura muri Orferina yaranyicaje ambwiza ukuri arambwira ngo sindi mama wawe nagutoraguye mu ntambara yabaye mu Rwanda abantu bihangane nkoresha icyo kinyarwanda yambwiyemo ntiyagira uwagikomeretse hanyuma turahunga tugeze muri ano mahanga nguha abagira neza bakujyana mu kigo cy'imfubyi cyakora mfite umugambi wo kugusubiza mu Rwanda kugira ngo nzagushakire umuryango hanyuma rero ndabyumva numva nta kundi yego aranganiriza rero ambwira impamvu ankuye muri Orferina arambwira ngo aragira ngo nzane mu Rwanda nk'igihugu cyanjye cyambya atangira kukubwiza ukuri njye ndashaka kubwira abantu umugambi w'Imana yego ubundi icyo umuntu azaba kiramutegereza ntabwo ari wugitegereza arambwira ngo mu muco nyarwanda ntabwo abakobwa bahora buriya niyo mpamvu abanyarwanda baciye umugani baravuga ngo ukandagira agahungu ntaho nyora nuko umuryango ufite umuhungu ntuzima niko abanyarwanda bari babizi ariko siko uyu munsi bimeze ahubwo n'umuryango ufite umukobwa nawo ntuzima yego abantu baraza kubyumva arambwira ngo rero mu Rwanda habaye intambara abahutu baratwica batwicira imiryango wowe nagukuye mu bantu bapfuye mu ntumbi ndagira ngo uzahore uzica abahutu kuko batwiciye imiryango badusiga tudafite imiryango ndamubaza ngo nzabica gute arambwira ngo nzaba umusirikare meke imbunda nica abahutu kuko numvaga mfite umugambi wo kumubikira ndamubwira ngo ntago byakunda kuko nshaka kuba umubikira ni ibintu nkunze arambwira ngo uzaba umubikira nza gushakira uburozi ubwo buroza bunshyiramo bw'amagambo ndabwumva twamaze aho nk'ibindi by'umwaro bibiri dufata gahunda yo gutega imodoka tuza mu Rwanda duhingukira ahantu bita mu Kirundo ni mu gihugu cy'u Burundi tuhageze turaryama turacumbika ndacyari mu myaka 7 tumaze gucumbika 8 nari ntarayuzuza tumaze gucumbika ahantu twari ducumbitse nge numvaga ko ariko bwatwiriyeho ntago nari nzi ko ari ku mupfumu aho hantu hari ku mupfumu nahageze naniwe twari twagenze urugendo rurerure dusanga batetse inyama byatumye ntarya inyama ndaburara nahise ndyama ngo agacuwo ndananirwa ariko nka saa 5 zishyira saa 6 izo nyama wanze kuzi ntago naziriye kuko byatumye ntarya inyama bitewe n'ibintu banderesheje ndi umwana muto n'uruhinja n'uyu munsi ntago nzirya ego hanyuma
nka saa tanu saa sita ngereranyije numva inzogera nk'izi ntori inzogera nk'izi ntori ubwo umuntu abantu bazi uko intore zihamiriza za nzogera intore ziba zambaye ku maguru amayugi ariko nzamenya ikinyarwanda bigenza bite hanyuma numva amayugi na amayugi di amayugi ntayi ntori wagira ngo nabantu bari guhamiriza numva bajije uwo yabazaga ngo ko tugiye i Rwanda ntabwo nigeze mitamenya ko ari umupfumu ariko nabimenye nyuma abantu banjye barukotse intambara ni bangahe yari yaje kuraguza nuko ngo aho hantu twaraye we yari yabipanze yarabizi ntabwo ari ibintu byadutunguye ngo butwiriraho dusaba icumbi yari yabiteguye aramubaza ngo ko ngiye i Rwanda abantu banjye barukotse intambara ni bangahe abantu nababwiye ngo singirwa nkomeretsa ndi kunyura mu rugendo rw'igitabo cy'ubuzima bwanjye kandi ngomba kugisoma uko kiri kuko singe wacyanditse imana yakinyandikiye niyo izi impamvu yacyanditse aramubwira ngo abantu biwanyu barabatemye barabamara ngo ariko harokotse basaza bawe babiri na murumuna wawe umwe murumuna wawe wa Tanzania nibyo twari tumuseze Tanzania aramubwira ngo musaza wawe wundi ari mu gihugu cy'amahanga ntiyakivuga musaza wawe wundi uzamusanga mu Rwanda aramubwira ngo musaza wawe wa mu gihugu cy'amahanga uzasanga umugore we n'abana be babiri b'abakobwa mu Rwanda icyo kiratambuka mubaza icya kabiri aramubaza ngo none ko ngiye mu Rwanda abana banjye barokotse intambara ni bangahe aramubwira ngo abana wa mama yari yarabyaye abana barindwi ariko ngo yari yarashakanye n'umugabo badahuje ubwoko jenoside ibaye umugabo we aravuga ngo ngomba kwica abana b'inyenzi amwicira abana umugabo we umugabo we ashaka nawe kumwica mama arahunga navuga ngo ni nk'Imana yamurokoye uwamuvugishaga jya namurebaga ariko yaramusubije ngo abana bawe barokotse intambara uw'imfura n'uwa gatatu barayirokotse uzababona amubaza icya gatatu ariko nihuse kugira ngo numve aya mayogi nabaye nk'ukanguka nkangutse nshigukira hejuru kuko numvaga ibintu bivuga ndamuhamagara nima arampumuriza kumwe umubyeyi ahumuriza umwana hanyuma sinongera gusinzira kuko ntihabonaga ntega amatwi ayo mayugi niyo mpamvu numvisha ibyo barimo kuvuga ubwo amayugi yavuze atangiye kumuragurira amayugi yavuze atangiye kumuragurira nanjye mpita nshigukira hejuru nkanguwe n'amayugi hanyuma mpumurije rero sinasubira gusinzira ntega amatwi birimo kuvuga niyo mpamvu numvisha icyo yamubajije bwa mbere n'icyo yamubajije bwa kabiri amubaza icya gatatu ariko umumama ntabwo azi ko ndi masa azi ko nongeye nkasinzira aramubaza ngo ko ngiye i Rwanda gushakira aka gakobwa umuryango nzawubona uwamusubizaga aramubwira ngo aka gakobwa ntuzagashakira umuryango ntuzakabanera umuryango sorry nta nubwo kazaba umubikira nk'uko ubitekereza cye naratangaye yobu aherutse kwandika mu bice 42 aravuga ngo nzi yuko ushobora byose ngo kandi nta kintu kibasha kurogoya umugambi wawe umugambi w'Imana ku muntu nta kintu cyawitambika nubwo abadayimoni bahaguruka amarembo y'ikuzima kugururwa nta kintu cyarogoye umugambi w'Imana kandi umugambi w'Imana hari ahantu ugambiriye gukura umuntu uriho hari naho ugambiriye kumugeza aramubwira ngo aramubaza ngo kuki ntazamubonera umuryango umumama kuki atazaba umubikira kandi aricyo kinkuye mu buhungiro kikangarura i Rwanda umupfumu aramubwira ngo Imana rurema yaremye isi n'ijuru dushimiye Imana ko nabo bazi kwibaho ifite umugambi kuri aka gakobwa izakagira ikindi kintu ariko ntikazaba kabikira kandi uzajya hakurya y'amazi gasigare hakuno y'amazi ariko ntuzagashakira umuryango umupfumu aramubwira ngo kandi mu bana wabyaye uyu mwana w'umukobwa azakomera ubujya mu ndaba ndakomeye cyane cyane rwose bikaze kuko ndi sekretari w'Imana mwazi Imana ibitabo Imana ishimwe rega Yohana aherutse kwandikira ku kirwa Patimo ngo abone iby'ijuru rishya n'insishya ngo abone isi ya mbere itakiriho n'ijuru rya mbere ritakiriho
ariko ngo abana n'ururembo rwera Yerusalemu rumanuka ruva mu ijuru ku mana ngo rwiteguwe ngo runarimbishijwe nk'uko umugeni arimbishirizwa umugabo we ngo agiye kumva yumva ijwi ry'iyicaye ku ntebe rivuga ngo ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu bayo urumva ntakomeye hanyuma ngo izaturana nabo izabana nabo izagendera muri bo izaba Imana yabo nabo babo ubwoko bwa muri make bumba muri leta ebyiri mba mu Rwanda n'iyijuru nicyo bivuze umumama rero umupfumu aramubwira ngo nta nubwo akakana kazaba kabikira nta nubwo uzakabanira umuryango kandi aramubwira ngo akakana kazakomera aramubwira ngo mu bana wabyaye niko kaziga amashuri menshi kabiri niko kazakora icyura rigikurikirwa n'urupfu ngiye ari yanse ndayambaye iyo umuntu akoze mariage hatari ibi by'amadivorce byateye abantu bakongera bagashyingirwa nicyo kirori yego ubundi kuvuka agira icyo gushyingirwa agira nicyo gupfa mwaha hagati hari icyitambikamo nyuma yo kuvuka icyo kubatizwa cyo gukizwa kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza burya ni ikirori ko umuririmbyi yaravuze niba ari wa gatanu mu gakiza ubwo yinjiraga muri iki bazashatse twabigira ibirori bino cyo kwakira Yesu kuvuka bwa kabiri cyo gushyingirwa nicyo gupfa ibyo ni ibirori kandi byubahwe ubwo mu mwuka wapfuye tuvuga ko yasinziriye hanyuma mu buryo bw'umwuka ntabwo twemera gupfa twemera gusinzira kuko nta mukiranutsi upfa bati ahubwo arasinzira ngo urumva abakiranutsi bafite ubuzima bw'iki gihe n'ubw'ikizaza ntabwo apfa ahubwo arasinzira ngo kuko nyuma yaho ngo iyapfuye amera nk'amahwa yatemwe ngo ariko akomeza akajombana ntabwo nyine na Salomo aherutse kubivugaho mu migani aravuga ngo iyo umunyabyaha apfuye izina rye rirabora ngo n'intumbi ikaba nk'iyimbwa ngo ariko iyo umukiranutsi apfuye izina rye riburwibutso ako Imana idushobaze kuba abakiranutsi kugira ngo nitumara gupfa tuzaba urwibutso niyo mpamvu batabita ari urwibutso niyo mpamvu ba Eliya tukibavuga ba Danyeli barapfuye ariko turacyabavuga ba Saduraka na Meshake turacyabavuga ni uko abakiranutsi baba urwibutso nyuma yo gupfa hanyuma rero araragura aramubwira ati umwana azakomera aziga zakora ikirori gikurikirwa n'urupfu hanyuma mupfumu aramubwira ngo kandi muzagera mu Rwanda mu mugoroba w'akabwibwe icyo ni icya gatanu muzahura n'umugabo ababaza ngo ko twishe inyenzi tukazimara ku inzoka twazitsembye wowe n'aba bana mwaducitse gute mu byibuka hari umwana yahunze ahetse nanjye azashaka kubica ariko Imana rurema yaremye isi n'ijuru bivuga ngo yari abafite mwese ko muri babiri bagendanaga uwo mwana ari mukuru yarandutaga azashaka kubica ariko Imana rurema yaremye isi n'ijuru izakurinda kubw'umugambi ifite kuri aka kana mu buhamya cyangwa muri story uyu mubyeyi yampaye yarambwiye ngo akimara kuntoragura yari nawe yari umututsi yari mu bwoko buhigwa yagiye aca kuri bariyeri bica abantu yayigeraho bajya kumwica bamanika nk'umupanga bagahita abandeba ndagira ngo mbwire abantu umugambi w'Imana bakamubwira ngo si wowe tugiriye uru ruhinja ufite kunda igenda ruzabwe ku bandi bari imbere agenda arenga amabariyeri bica abantu mbega nagize uruhare rwo kugira ngo jyewe n'Imana mu buhinja bwanjye jyewe n'Imana twabaye nka Gideyoni n'Imana ejo bundi banesha ba Midiyani jyewe n'Imana twagize uruhare rwo kumurokora imihoro n'amahiri kugira ngo uyu munsi nzatekerereza abantu imirimo itangaje Imana yakoze bwarakeye mu gitondo saa kumi turabyuka turitegura dutega bisi itugeza ahantu bita ku Ruhuha tuvuye mu Kirundo tugera ku Ruhuha ibugesera abantu barahaza tugeze ku Ruhuha dutega indi bisi tumanura mu majyepfo ahantu bita Murinja niba ari mu karere ka Nyanza sinzi barabihinduranyije ariko ni mu karere ka Nyanza hari ku wa kabiri rero mu mwaka w'ibihumbi bibiri na kabiri
hari mu kwezi kwa karindwi isoko ry'ahantu bita imurinja ryari ryaremye ndashimira imana ko aho hantu mafite igiterane muri uku kwa 12 kuko iyo mvuga ibintu abantu bazi biranyubaka zajya kubabwira Yesu n'ubu hari abagukurikiye ba n'uyu mwanya hari abantu bankurikiye ba ibyo bintu biranyubaka kuko byagura ubwami bw'Imana muri twe tuhageze twahageze koko hagati ya saa 12 n'igice na saa moya ni igihe cy'akabwibwe ariko ubasha kurungura ku muntu mu maso kamumenya duhura n'umugabo atumurika itorashi z'icyuma zabagaho kera abantu bazibuke zajyaga amabuye abiri zigasaza zirwara umugese amabuye mwimbere zikarwara umugese abiri manini manini yego yitwaga super zigasaza zizana umugese zasazaga zizana umugese arayitumurika areba wa mama twe turabaza mani bebe nabwo turabu turabakera aramumurika aramumenya aramurika nari namba ya gasengeri ka pink nijipo ya forongo isa nk'icyatsi aramurika ntiyamenya amurika na wa mwana w'umuhungu ntiyamumenya aramubaza asubiramo bya bintu wa mupfumu yabivuze bundi bibiliya iki gitabo ndagikunda kiravuga ngo Imana izahagarara ku bitugu by'abapfapfa iburira ubwoko si nta hantu Imana itagukorana nayo itakugeza kandi Imana yagushatse kuguhamagara umuhamagaro witwa gakiza ntabwo yabura inzira icamo ngo iguhamagare kandi ntabwo Imana ikomeza umunyamuhamagaro ahubwo ikomeza umuhamagaro muwo yahamagaye niyo mpamvu wanywa inzoga ukajya uzigeza umunsi umwe zikakubihira ukaza mu nzu y'Imana wasinduka basireye kwindi yo mu rwego rw'ikirenga ariko igitondo kimwe gusambana bikakubera igikakarubamba kuko hari umugabo witwa Yesu ugukeneye Yesu iyo yashatse umuntu yacunguje amaraso ye akamubambirwa ku musaraba amukuruza ukuboko kwe kw'imbaraga kandi kuzuye ubugwaneza nicyo tumukunde uwo mugabo mumucika mute rero aramumenye rero aramubaza ngo ko twirishe nyenze tukazimara kw'inzoka twazitsembye kumwe umupfumu yabivuze wowe n'abo bana mwaducitse gute ntiyagira icyo amusubiza kuko urumva umuntu waraguje afite amakuru agenda nk'ugiye kwihagarika ariko abantu bari aho hari mu isantre baba babiketse baraduhisha bamaze kuduhisha wa mugabo ahageze aratubura hari ikintu nasimbutse mu bintu bitanu umupfumu yabwiye uyu mumama yaranamubwiye ngo mu bana wabyaye uw'imfura uwa gatatu ntazigera akunda uyu mwana azashaka no kumwica ariko Imana rurema ifite umugambi kuri aka gakobwa izakarinda kubwo imigambi gafiteho twaraje rero twakirwa n'umusaza yitwa Charire n'uyu munsi ariho ntabwo arapfa aratwakira wa muhungu wa gatatu aza kumenya ko mama we yaje barahura na watwakirira mu nzu yubatse ifite igikoni tuyibamo uyu muhungu genocide yabaye afite imyaka 14 murumva abana biwabo bose yarabazi ambonye ntiyamenya murumuna waramumenye nyina yahunza ahetse aratwakiriye rero tubaye muri iyo nzu hashize iminsi naje ndangije umwaka wa kabiri w'amashuri abanza amashuri yatangiraga mu kwa cyenda nzi kuvuga igifaransa n'ikirundi kuko nicyo badukoresha batuvugishaga muri wa Ruferina ngeze mu ishuri rero dutangiye amashuri baravuga ngo bansibize mu wa kabiri niga ikinyarwanda burya ni naho bigira ikinyarwanda ndasibiye rero mu wa kabiri hashize nk'igihembwe kimwe ngereranyije wa muhungu aragaruka abaza nyina aramubaza ngo ma uyu mwana wamukuye nyina aramubwira ngo uyu mwana ni uw'Imana yampaye aragenda umwaka ushize aragaruka ubwo nari ndi kurangiza umwaka wa kabiri aramubaza ngo uyu mwana wamukuye aramubwira ngo ni uw'Imana yampaye aramubwira ngo niba ari ikinyendaro gishyire se niba ari n'icyana watoraguye aho wahungiye kijyana aho wagitoraguye
aha rero niho nahindukiranye mama ndamubaza ngo wantoraguye he arambira ngo ntago yarazi gusoma no kwandika ntabwo azaho yantoraguye amakuru nuko nayafashe nimutse mu wa gatatu ndiga kandi yari yarambiye ngo nzakora urutonde rw'abahutu kugira ngo tuzabice yaraje rero wakomeza umurimo wo kuraguza no gucisha uburozi ngo yihorere ngo ampe nihorere angira igikoresho naraje kiriziranyakira mbumuhereza nkora imirimo nari nsanzwe nkora yo kuba umubyinnyi muri kiriziya ninjira no mu bakarisimatike nge no mu baregio ariko umunsi kuwundi nkakora urutonde rw'abahutu hari ijambo Salomo yavuze mu migani aravuga ngo menyereza umwana wawe inzira akwiye kunyuramo ngo azarinda asaza atarayiyoba ibyo umuntu abiba mu mwana ari muto nibyo bimusajisha iyo hatabayeho umugambi w'Imana iyo bibaye byiza biramushajisha ariko niyo bibaye bibi biramushajisha uko bukeye nuko bwije urwo rwango rukagukukira uko bukeye nuko bwije murumva ndangije umwaka wa kabiri ngize imyaka 8 nimutse mu gatatu mfite imyaka 9 uko bukeye nuko bwije urwango rurakura ntago nasekaga nari narashiririye reka mvuge muri ya mvugo y'abajama ngo nari naranutse niko ngo abajama bajya bavuga cyese ndi umujama ndashaje hanyuma twe twahuye na Yesu hanyuma nakwegera muri kiriziya nareba abahutu nkareba n'abatutsi wakwibaza ngo nari narabibwiwe n'iki yari yaransobanurira ibimenyetso biranga abahutu n'ibiranga abatutsi umunsi kuwundi ngeze mu mwaka wa gatatu rero abapanikote baza gukora igiterane aho niti wacu twari dutuye ku muhanda banira n'intebe ndazibaha ariko nshaka kujya gushungera ngo numve ibyo bavuga ndebemo abahutu ndebemo n'abatutsi nkuko nari nsanzwe mbikora cyane ko najyaga nza kwa Yezu nyirimpuhwe mu ruhango tukajya muri chapeli nkajye nkinjiramo mbere kugira ngo nze kureba abahutu n'abatutsi bahinjira bose bamenye buri munsi nakoraga urutonde ako dushimiye Yesu wagiye ku musaraba kugira ngo abantu barushya turuhure nukuri yakoze akazi uno mwana noneho barabyina abapantikote barasirimba bavuze ingoma y'uruhu ndabitegereza pe mburamo abahutu mbura n'abatutsi ubona bari kugucanga ndababura mbona bose barasa maze Pawulo aherutse kwandika ni Pawulo ni Yohana yandika mu nzandiko ze yaravuze ngo bakundwa turi abana b'Imana ngo uko tuzasa ntabwo kurerekanwa ngo icyakora Yesu ntiyerekanwa tuzasa nawe umunsi Yesu azerekanwa nta mututsi uzagira ijambo nta muhutu nta mutwa rizabona abantu bakijijwe neza abantu baneza amatwi banyumve ntabwo ntabwo ijambo rizabona abantu baririmbye badakizwe ntirizabona abantu bahanuye badakizwa bavuze ubutumwa badakizwa rizabona abantu bakijijwe neza bamesha ibishura byabo mu maraso y'umwana w'intama ndabareba umujinyi uranyica umera mu birenge ngeza mu mutwe haguruka mu mama uhetse umwana urubavu ruto w'igikara ntabwo ajya mvamo aririmba ikorasi nibwo nayumvise na n'uyu munsi sindongera kuyumva urayibuka ndayibuka aririmba aravuga ngo twavutse ku ngoma y'amahoro twabyawe n'imbuti itabora bayivuza muri ya ngoma y'uruhu mu muziki wayo numva ni injyana umuntu wese yabyina ako mpita mvuga ni kumbe bya bicucu narabatutse bya bigorye bibyarwa n'umugabo umwe ako ntaha ni ikibazo kiri mu mutima kimbaza ngo ni gute abantu babyarwa n'umugabo umwe abagore n'abagabo bangana kuri abasaza n'abakecuru abasore n'inkumi n'abana bahetse siniyumvisha umugabo wababyaye uwo ari we biragucanga biranyobera muri iryo joro numvishijwe rimpamagara Esteri dirambwira ngo ndashaka kunkorera umurimo kabatizwa mu mazi menshi numva nene nabatizwa ku gahanga muri kiriziya genda ubatizwe mu mazi menshi nzakuruhura nzakumara umubabaro
nzakugirira neza ariko iryo jwi rimpamagara ryaranyibwiye ngo ninjye Uwiteka Imana ubundi ikizakubwira ko ari Imana yaguhamagaye irakwibwira umunsi kuwundi irakwibwira ikakubwira ngo ninjye Uwiteka nta n'ikindi kintu gituma dukunda mu nzu y'Imana nta n'ikindi kintu gituma mbese ibi bintu tubikunda ntitubihage ntiturambirwe gusenga ntiturambirwe kuririmba abavuga butumwe ntibabirambirwe nuko buri munsi Imana iratwibwira ntabwo yibwiye Mose wenyine n'uyu munsi Imana irakibwira abantu yahamagaye nabiri guhamagara yego mitamvuga ngo ngewe ntabwo nararishubije ngo nago nabo umupanikote bapanikote n'abasaziye bapanikote basenga basakuza baba bavuga indi umuntu atumva nge nago nabo umupanikote kuko ari wabibonye wari wiri ubibona aho ngaho yego irigendera buce yaza kubaho igiterane cy'abadivi abantu bumva umugambi w'Imana niba Yobu yaravuze mu bice 9 akavuga ngo yimura imisozi itabimenye ngo ikayurikana uburakari bwinshi ntabwo guhamagara umuntu Imana biyinaniye ndavuga nti ndiga igitondo ikigoroba sindi bujye yo tu ndajya kureba abahutu n'abatutsi mu giterane iyo ni virusi ikomeye cyane ni virusi niba navuga ngo ni virusi yo mu rwego rw'ikirenge kuri izindi virusi nageze mu giterane kare saa 7 n'igice kiri butangira saa 8 cyari giterane kibera icyo gihe uyu munsi babyita imirenge icyo gihe babyitaga ngo iki ko mbyibagiwera segiteri nuko ngo basabaga uburenganzira segiteri ikabaha nk'ishyamba ridaturanye n'abantu rizajyamo abantu benshi abantu baracyitabiraga umuvugabutumwe wagikoraga yari akunzwe reka bariko mbivuga yego ndagiye rero ndicaye mu giterane maje kwicara korari ziratangira ziraririmba zikora yari itime yabituje numva ntangiye kubikunda ariko urumva abantu bahari nabaza naburiye ibiti nabaririmbyi baririmba na muhutu ndi kubanana n'umututsi mbona ibyambayeho nshungere giterane cy'abapanikote ni nabyo bimbayeho uwo munsi biragucanga nanone n'ukuri nanone biranyobera umvisha ufashijwe umbura bikunze ndavugana ariko ibi bintu ntabwo numva ukuntu aba bantu basa njye niko nabibonaga umwigisho rero bamuha mikoro arivuga abombora bibiliya ariko atarasoma aramamagara aravuga ngo ndashaka kuriya mwana nenambaye ijipo ya karokaro n'agashati kajya gusa icyatsi korohereye ukuntu ngo uriya mwana wambaye ijipo ya karokaro ngo n'agashati ngo kagarukiye hano ngo nahaguruke ndacyabuka gutyo kandi nari niyumvishe ko ari njyewe ariko nari mfite agasuzuguro kansumba ndakebuka gutyo ngo wowe ngo wowe ukebutse kera yabivuze abajiya bari bangezeho abashefu gidi na mikro arambwira ngo abwira aba bantu bose habaga hari abantu barenga 300,000 ngo abwira aba bantu bose ikintu cyakuzanye muri ano mavuna numva agasuzuguro kavuye mu birenge byanjye kaje ku maso ndamwihorera abwira abashefu gidi ngo nibanzane urana kurya baterura agakapu niko banteruye bangeze imbere nko mugumba no guhumbura nari ngeze imbere abwira abantu bose ngo nibanyabuke banyitegereze abantu bose baranyitegereza n'uwicaye arahaguruka n'uri ahantu atabasha kundeba arahaguruka arababwira ngo uyu mwana ni indushyi afite umuma mu murera yamushyize mu burozi arambwira ngo umuma mukorera hari ubwo ari mama wawe ndamuhakanira noya abwira abantu ngo uyu mwana mbabwiye ikintu yaje kureba muri ano mavuna mwakumirwa anunga mikororo ngira arambaza ngo waje kureba iki ndongera ndamusuzugura arababwira ngo yaje kureba abahutu n'abatutsi kuko n'uburozi umubyeyi umurera yamushyizemo ni virusi yamushyizemo
antunga mikora arambaza ngo ndakubeshyera ni nago mbeshyera noneho ndatinyuka ndiyorosha mbona mba kuva mbayeho mbonye umuntu uvuga ibintu ntekereza ndamubwira naje kureba abahutu n'abatutsi icyo cyanzanye abwira abantu ngo agize iyerekwe n'ubwa mbere nari mbibonye abadvantiste bahishurirwa ariko ni wa mugambi w'Imana ukurikirana umuntu kandi mibanire y'Imana n'umuntu nta mupaka nta bariyeri dutandukanye aravuga ngo agize arahishuriwe ngo abonye Satani afite umugambi wo kuzangira umuruzi ukomeye ngo kandi nkazica abantu benshi kuko ni ibintu nabwirijwe mu buto ngo none yumvishijwe rimubwira ngo nambwire ngo nintemera gukorera Imana nzapfa ntashyikije imyaka 18 endi mu myaka 9 numvishaje mu gupfa nda papa burya na muntu ndatinya gupfa agakecuru reka ngo agakecuru ko hambere kisabiye gupfa ngo inkuba zikubise ngo karavuga ngo mama we ngo nivugiraga hari ukuntu Imana yaremye umuntu navuga ngo yaturemye muri matsiyari yo gukunda isi umuntu arinda ashiramo umwuka agikeneye kuba muri ubu buzima akunze ubuzima numvise ko arimo gupfa numva mpindi ibitekerezo arambwira ngo none amahitamo ni ayawe urahitamo gupfa utarageza imyaka 18 cyangwa gukorera Imana kuko numvishijwe irimbwira ngo igihe nzaba ntagifata mikro wowe uzafata mikro ubwiriza abantu bave mu byaha ntabwo nzi idini Imana izaguhamagariramo ariko mbonye uzaba umwigisha uzaba umubwiriza abatumwa bwiza naramubwira nti ndemera gukorera Imana ariko mbivuga byo kwikiza kubera ubwoba bya bindi by'amatakira ngo yikubera ubwoba mbivuga byo kugira ngo mve imbere y'abo bantu arandahiza amereza bibiliya arambwira tufatiye bibiliya umanike ikiganza cy'iburyo urahire yandahije indahiro ikomeye kandi asa abantu bose baje mu giterane gusenga abagide n'abashefu gide baranzenguruka n'abapasiteri babaga baje muri ayo mavuno ntabwo navuga ngo numvishe ibyo basenze ariko nagira ngo mpave naratashye rero ngeze mu rugo rya jwi ryampamagaye riragaruka rimpa ijambo riri mu Baroma 13:13 ku murongo w'8 haravuga ngo ntimukagire umwenda wose keretse gukundana kuko ukunze mugenzi w'abashoje amategeko uwavuze ngo ntukice ntukibe ntugasambane n'andi mategeko bihurira muri iri jambo ngo ukunde mugenzi we nk'uko wikunda ukuntu umwuka wera yansanze yanyumvishije ko nisha abantu ntiriwe mfata umuhoro nisha abantu ntabaye umusirikare ngo mpeke imbunda nisha abantu uburozi butaraza njyewe umutima wanjye wandeze ko nisha abantu mpita mfata umwanzuro wo kwihana kandi ndavuga ngo reka ngerageze iri jwi rimbwira ko arizanduhura nari umunyamibabaro nta cyerekezo cy'ubuzima nari mfite kuko nari naramaze kumenya ko aho natoraguwe hatazwe ni ukuvuga ngo kavukire yanjye ntayo nari mfite yaba iy'iwabo wa mama yaba iy'iwabo wa data yaba aho inkomoko yanjye ntayo nari mfite kandi ryari ijwi ryarambwiye ngo ukimara gufata umwanzuro wo gukizwa uwo wita mama wawe azakwanga azashaka no kukwica azanaguca mu muryango mu bana be ariko nzakurinda kubw'umugambi ngufiteho yego nahise rero mfata umwanzuro ndavuga ngo reka ndigerageze ku yandi mavuna yari amavuna mara ibyumweru bibiri nongeye gusubirayo noneho mfata umwanzuro wo kubatizwa icyatumye mfata decision yo kubatizwa mu badvantiste nabonaga ari ibyo nkunze nibyo bituje ntabwo basenga basakuza ntibavuga indimi niyo myumvire nari ifite icyo gihe nk'uko n'uyu munsi hari undi muntu ufite imyumvire ye uvuga uti sinaba umuntu wo muri Zayoni avuga ko afite ibimufasha kandi pe buri muntu mu itorero abo wejejwe muri ryo buri muntu mu itorero rye aryerezwemo buri muntu mu idini rye aryerezwemo kuko itorero ni rya Kristo riri mu ibanga riprotejwe n'amaraso Kristo yamennye i Karuvari hanyuma
igihe kigeze rero nitegura kubatizwa mu mazi menshi nagiye kureba umumama w'umuturanyi antiza Bible najya nkunda kuyisoma nahamagawe nkunda gusoma Bible biri muri mu nkingi yamfashije mu rugendo rw'ubuzima nza gusoma ngo Yesu yasenze iminsi 40 n'amajoro 40 numva sinzabisenga sinzayasenga iyo minsi sinzayimara ariko nzabigerageza ndi kubigerageza rero nibwo nuzuye imbaraga z'umwuka wera nta muntu nari narabibonyeho zandimi narwanyaga aribwo zanjeho babyita ibipatose kwa binza igihe cyo kubatizwa muri Yorodani y'abadivantiste kiragera ngo bankoze muri Yorodani ishigukira bankuye mu mazi nza ndi mu birere mvuga indimi batumva kuva ku rusengero ruto kugeza ku rwego rw'intara mu badivantiste baravuga ngo uyu mwana mu mukurikirane mumenye indimi yavuze muri Yorodani aho zituruka aho ziva barankurikirana nahamagawe rero mpabwi iherekwa ridahusha herekwa no mu muhanda nkerekwa hanyuma buriya Imana ifite politiki ikomeye irenze iza Amerika irenze iza Rusiya n'ibindi bihugu tutazi Imana yabonaga urugendo rw'ubuzima ngiye gucamo ntabwo nari kurucamo ntafite umwuka wera navuye kubatizwa wa mama yabimenye kiriza yaramufashaga birumvikana hari inkunga yari nyinshi ariko barayimuhaga yari ihagaze abona ko mukuye amatamukanwa abona ko nzanye amacakubiri ya madini mu rugo umunsi mva muri Yorodani uwo munsi yaranyirukankanye n'umupanga ndiruka ndamusiga ku gasozi nahise njya gucumbika ku mumama w'umudivantiste arahari na n'uyu munsi arambwira ati gumire hano nashira uburakari uzasubira mu rugo abantu baramugenderera baramuganiriza mbere yaho rero Esther yari wa muntu ubwira ngo wiriwe nkakubwira ngo kirirwa uganye napfaga kuba nabonye icyuri cyo ya moko navuze bite nkakubwira ngo bitore umunsi nakiraga Yesu ubuzima bwanjye bwarahindutse imvugo yanjye irahinduka imirebere yanjye irahinduka isura yanjye irahinduka abantu bose barabibona bibitangaza ku bantu bose baramugendera rero babona aho ndi niho heza kuruta aho mvuye nta muntu unyituka baramubwira ngo uyu mwana afite uburenganzira bwo gusengera mu idini ashaka murekera uburenganzira bwe kuko babonaga ko byampinduye ntiyabyumva nabaye kuri uwo mumama sinibuka igihe nahamaze ariko umunsi umwe nsenga ijwi rirambwira ngo wa mumama agiye kuza kukureba winjiye mu rugamba rushya nzabana nawe ntabwo ijwi ry'Imana ryigeze arimbwira urugamba ninjiyemo ariko ryarambwe ngo ni urugamba rushya yaraje arahankura koko ansubiza mu rugo ariko noneho ahindura gahunda akajya acisha uburozi bwo kuma ashaka kunyica igihe yatetse yabishyize mu biryo wa mwuka wera w'Imana ntuyemo ukanyongorera ngo uyu munsi nturye sinje nkamubwira ko ntari buryo bya birya akabimena nahamagawe nkunda gusenga warabibonaga ko igihe wabyangaga yarabimenaga yarabimenaga narabibonaga yarabimenaga yego yarabimenaga ariko akayoberwa impamvu nabyanze agashyira imiti mu mavuta yanjye yo kwisiga najya kwisiga wa mwuka wari untuye mukambwira ngo ntuyisige nkajya kuyamena nkunyuguza n'agacupa mba muri urwo rugamba hakaba ari igihe ansasiye ibintu ngo nindyama ku buriri nsare uwo munsi ijwi rikambwira ngo nturyame mu buriri usasikiragwa muri sare aba ariho urara usenga biramuyobera yaje gufata umwanzuro rero wo kunyirukana ambwira amagambo akomeye ntajya mvugira kuri mikoro yarambwiye reka mvuga rimwe yarambwiye ngo nisenshekerwe yarambwiye ngo nk'uko umuntu umusirikare arasa isasu ntirigaruke mu mbunda
rigatandukana n'imbunda isasu rigatandukana n'imbunda arambira ngo niko atandukanye nanjye nari ngeze mu mwaka wa gatatu mu gihembwe cya gatatu oya twari dutangiye vacances ije y'igihembwe cya mbega turi gusoza umwaka negereje kwimuka mu wa kane aranyirukana anyirukana dufite umuturanyi aho hantu nyine mu majyepfo w'umudodie muri makera gukarabye yarankarabye yarankarabye nta kintu kizongera kumuza nawe nicyo byari bivuze kumbwira ko isasuri itagaruka mu mbunda ngo risubire gukoreshwa icyo byari bivuze naho natangiriye ubuzima rero myaka ingahe mutandukana ndi mu 9 uracyari mu myaka 9 nari ndi mu myaka 9 hanyuma nangiye ubuzima nari mfite umuturanyi usengera mu idini yitwa abadodie niba nibeshe nibagiwe yari afite umwana yabereye Marene uvukana bita ikigoma abantu bajya mu majyepfo bajya muri Nja nihuye bajya i Nyanza bajya nihuye barahazi arabimenya uwo mwana w'umukobwa ahita nsaba kunyijyanira iwabo ansabye kunyijyanira iwabo rero twijyaniye iwabo ikigoma urugendo rwanjye rw'ubuzima rushaririye ndarutangiye tuhageze arambwira ngo afite mukuru w'i Kigali uwo mwana wapijyanye ikigoma mwari mwarahuriye he mwari mwarahujwe neza yari yaje gusura Marene we w'umuturanyi waho nite wacu aza kumenya ko banyirukanye aransaba ati ngwino twijyanire iwacu impamvu yanjyanye wabo yari afite mukuru w'i Kigali mukuru we rero wabaga i Kigali ngo arifame yari yaramutumye umwana w'imfubyi yaranjyanye ngo azampe mukuru we nguko uko yanzanye iwabo yego ngeze iwabo rero nsanga bafite inka niga gukukira inka kugira ngo bazanzane i Kigali ndakubura nahirira inka mu byumweru bibiri mukuru we baramuhamagaye kuri telefone yatuvugane zabaga icyo gihe baramubwira nyuma y'ibyumweru bibiri aza kuntura aza yanzanye i Kigali duhingukira mu Gatenga hano hafi y'uruganda rwa plastiki niho yabaga ariko famiye yanjyanye mu yabaga Kacyiru munsi ya Minagri hano hepfo mu Njamina hanyuma mpageze umuryango uranyakira wa muhungu wa mama rero subi inyuma gakeya yajyaga akunda yajyaga ngera ibyuma yajyaga ngera imihoro yajyaga mpiga nk'uko bahigura kwavu mu ishyamba yajyaga mbwira ngo nzakwica mushyira muri metero habagaho metero icyobo cya metero 10-20 ngo bari barakijugunyemo imibiri yabazize jenoside muri 1994 yajyaga mbwira ngo azakinjugunyama nsangeyo bene wacu naje rero i Kigali muba mpunze na warimo kuko yarampigaga ko yigeze no kumfatiraho umuhoro ndokorwa n'abantu kandi uwo munsi nari gupfa narengewe n'Imana yanzigamye kugira ngo uyu munsi nzabwira abantu imirimo ikomeye ikora amen naraje rero iyo famiye yanyakira imaze kunyakira ntabwo ikiba mu Rwanda bambaza urugendo rw'ubuzima bwanjye imva n'imvano y'ubupfubyi bwanjye ndayibabwira ndabibatekerereza mpasanga undi mwana w'imfubyi bakuye Bugesera masanga undi mwana w'imfubyi bakuye igikongoro we yari umuhungu w'igikongoro bari bafite abana batatu tuba batandatu baraturera yashimira abantu bagirira neza imfubyi ndahaba rero vakanse yose ndi muri siporo mu muhanda wa Minagri kuza hano kuri presidence kuri ikoteyo kuri kiriziya uza ukazaho migrasi yikorera umuntu aza kumbona umusore ambonye kumbe wa muhungu wa mu mama yamenye ko naje Kigali na wari mu kazi Kigali yari yarambwiye ngo azaruhuka umutima wari ukwanyishe ashyiraho abantu bakuncunga muri Kigali wa muntu rero yarankurikiye mpaka ntashye mu rugo abona igipangu ninjiyemo aza kumubwira ati wa mwana wabaga iwanyu umukobwa nabonye ahantu ataha
ya famiye nari narayiganirije nta kintu nasize nari narababwiye byose nta kintu nsize nibyo uwo muhungu nari narabibabwiye nibyanyine nari naravuze byose umunsi umwe ari ku isabato twumva abantu barakomanze nari nishyize nari ngiye ku gitanda kuryamaho gakeya babaha karibu mama wo mu rugo arababaza ngo ko tutabamenye baramwibwira wa wundi aramubwira ngo njyewe ngo ndi musaza wa Esther ngo mama wanjye niwe bamutoraguye muri Jenoside aramurera ngo urumva ni umukobwa wa mama kuko niwe wamurezi rero njyewe ndi musaza witwa nde amubwira izina aracyariho na n'uyu munsi maze kumubwira izina bahita babyibuka kuko nari naramubabwiye barambyutse bati ngwino urebe umuntu ugushaka natungwe no kumubona yicaye muri salo ababwira ko yari yarambuze bari barayobaho nagiye kandi abasaba ko bagomba kumumpa akajya kundera kuko ndi umwana wo mu rugo ntago bahise babishyikira barambwiye ngo genda tuzabitekereza kandi bamuha kondisiyo barambwira ngo Esther aracyari umwana agomba kwiga uzamusubiza mu ishuri arabyemera ati genda uzamusubiza mu ishuri nta kibazo baramubwira bati genda uzagaruka tuzabitekerezaho tuguhamagare bamuha telefone ya fix yabaga mu nzu ngo azayihamagare bamuha umwanzuro rero baranyicaje baranganiriza banyumvisha ko yihanye nta bugoma mfitiye nk'uko yabibabwiye yaraje arantora arantahana anjyana I Kanombe aho yakodeshaga aho yabaga ugeze hano mu marembo y'ikibuga cy'indege hepfo bita mu kajagari niho yari atuye mpageze mpasanga umuhungu we wari umukozi w'iyo mu giturage ambonye aratangara arambwira ngo ayayeye ngo uragarutse ngo uje kugira gute ngo bose arakugaruye ngo jyewe niyumviye bose avuga bimwe by'abakozi bo mu rugo ngo niyumviye bose avuga ngo azaguhigisha uruhindu ngo mpaka kubonye akakwica ngo kibagirana ngo kuko ntakeneye kuzabona imitungo y'iwabo mitamenya misiyo anzaniye yaragiye rero ajya kuri primeri ku gasaraba ansabira ishuri birote yanjye nari nyifite mu gakapu bampa ishuri ndahakomereza umwaka wa kane yari umusore noneho rero yabagamo yangana gite kuryo mwayibanagamo cyari igipangu kibamo abantu benshi kibamo nk'amazu 20 hanyuma yabanagamo na n'uwo mukozi we nanjye yari inzu y'ibyumba 2 hanyuma rero njyewe nkarara mu cyumba kimwe nawe akarara mu kindi umukozi we akarara muri salo ndiga rero ndahaba abantu bo mu gipangu barankunda nari umwana utuje nyine ucecetse ariko atangira kunkubita nkakubitwa mu gitondo umukozi we yarambwiye ngo yaravuze ngo azanyica buhoro buhoro ngo azamenera kurwara nk'inda ngo buhoro buhoro kugeza igihe nzanogoka ngo nkapfa mbega nagazanyicisha ikintu kigaragara yarabikoze rero mu gitondo nkajya ku ishuri nkubiswe saa sita nkakubitwa nje kurya nimugoroba avuye ku kazi akankubita narakubiswe nkuramo imvune shyirwaho amasima yarankubise uku kuboko yaragukubise yigeze ansanga mu cyumba ndi mpfukamye ndimo nsenga ankubita umugeri yambaye supresi banshyiraho sima nyimarana igihe akuvuna akaboko arakavuna bashyiraho sima wijyanye kwa muganga icyo gihe cyangwa n'undi abaturanyi banjyanye kwa muganga ni nabo bamvuje banshyiraho sima ndihangana yarankubitaga yanshiraga amacandwe yankoreraga ihohoterwa ryo ku rwego rw'ikirenga ariko ikintu imana yamurinze ni ukumfata ku ngufu oya nijye yakirinze si we yakirinze ni ukumfata ku ngufu hari umunsi yigeze kugambirira kunkubita umupanga amanura ku gitanda saa saba z'ijoro
agiye awuzamuye yumva abantu bakomanze idirishya uri kuboroga oya yatangiye yantuka anyurira ambwira ko naje kurya iby'iwabo ndi ikinyendaro nyina yamuhisha icyo ndi cyo ariko uyu munsi ari wo wanyuma w'ubuzima bwanjye agiye kumva yumva abantu bagize gute bahonze idirishya umuhora arawureka icyo gihe polisi zo kumurindi zaranamufunze bamufungira kumurindi asaba imbabazi agaruka mu rugo arongera arankubita bagarutse kumufata asimbuka igipangu aragenda binjira mu nzu bareba amafoto ye barayasikana bayafisha ahantu hose ngo bamushake yahise ava mu mujyi wa Kigali asubira mu majyepfo umwe mu bapolisi baje kumufata yahise ashyira mama we w'umukecuru wabaga munsi y'agasaraba neza ndagenda ndahaba narahabaye rero nkomeza kwiga mwarimo maranye imyaka ingana ndi mu myaka 10 ntagiye twari tumaranye na amezi make ntabasha kwibuka ndese yajya kujyana ku ishuri niwe wakwishyiraga ishuri nubundi yatangaga ibisabwa byose ku ishuri ariko afite gahunda nuko ngo mu maso y'abantu yankoreraga ibyiza ariko mu nzu nkakubitwa ego mbayenye rero n'uwa mukecuru mu gihembwe cya kabiri ndahaba nasanzwe umukecuru arwaye mu gihembwe cya gatatu nyogokura arapfa ariko amaze gupfa familia ze ziramu abana be baramushingura umuryango waramushingura hanyuma umuturanyi yiyemeza avugana na wa musore w'umupolisi utarabagaho kunjyaniwe nuko ngo navuye hepfo njya haruguru barabaturanyi ngeze muri urwo rugo rero sanga ni famiye yiyubashye ifite abakozi babiri itaha mu gipangu cyiza umugore yakoraga muri Serena cyo gihe yari hotel ya mbere mu Rwanda mugabo yakoraga muri Bralirwa mpageze rero umudamu aranyicaza arambwira ngo rero ikirezi ikintu tukuzaniye hano uje kuba hano ariko ntabwo uje kuba umwana mu rugo kabiri uziga kugira ngo ubuyobozi butazabona ko twagukuye mu ishuri bikatugwa nabi ariko akaza aba bakozi babiri bakora uzajya ugakora unige ntazagira igihungabana ku mashuri wiga ku masomo yawe barabirukanye abakozi murumva akazi gakorwa n'abakozi babiri nagakoraga ndi jyenyine bari bafite n'abana icyenda mpagera ndi uwa 10 uw'imfura yabo yigaga doctrine afite hariya hafi y'indera uwa kabiri yigaga mu Ruhango babiri twariganaga mu ishuri nigamo mu wa 4 abandi bari bato ako kazi naragakoraga nasanze umuzamu wakinguriraga imodoka baramwirukana barambwira ngo uzaba n'umuzamu uzajya udukingurira iyo umugore yabaga akora ijoro yataga saa sita z'ijoro nagombaga kuryama nkingura iyo modoka iyo umugabo yabaga ataha ijoro we yataga saa tanu cyangwa saa saba nagombaga kuryama mukinguriye hari igihe umugore ataga saa saba umugabo agataha saa sita by'ijoro hari igihe umugore ataga saa munani byaterwaga n'uko akazi kagenze nakoraga iyo mirimo rero nkiga nkanakora akijoro ko kubarindira urwo rugo narubabariyemo narukoreyemo imirimo y'uburetwa ariko ndihangana imyaka ingahe ngeze mu myaka 10 ndi mu wa 4 ayiwe ngeze mu myaka 10 hanyuma aho hantu narahababariye kubera kwikorera ijerekani kubera kutaryama ngo sinzire naravomye naravomaga amazi yabaga yabuze navaga aho hantu nkajya kuvoma hasi 15 abantu benda kugera kuri 15 hari ipombo ry'amazi ari na ikondo iba kuri kaburimbo bavomaho bapomba gutya nkayizamukana naravomaga nk'inshuro 7 ku munsi najyaga ku ishuri kugasaraba mvomye nk'inshuro 7 mu gitondo naryamaga isaha ya saa 9 na saa 8 na saa 10 najyaga ngira marayika mbyutsa saa 9 nkasenga
aho hantu natungwaga na marira kandi si imirimo y'imbaraga nahakoreye gusa naranahasonzeye nanahambariye ubusa akakwicisha n'inzara yamaga ibiro bitatu by'igitoki yabibaze nkabiteka akantegeka kubiteka bigashya nkabyarura ku meza bikiri kwa kundi birambitse cyari kizami gikomeye yanacushaga mu mumamira igitoki kikavunika barantukaga ariko ntabwo namenyaga impamvu bantutse byamwiciraga imibare yacyaruraga kibara ariko ntigiza gukubita oya we ntabwo yankubise kwa kundi waruri igitoki rero ukagishyira ku mufuniko wumva umunyu watetse ukumeze bikaguma nyine bikaba uko nabitetse yaracyaruraga yakibura akanuka yamaga umuceri yawupimye yabagaze umuceri uhaza abana be bahagase nkani y'umuceri 25 yakawunga ubugari ibirayi biro 50 buri kimwe cyabaga gera umufuka w'isukari yarampimiraga muri magaze habagamo umunzani kugira ngo aho hantu nje ku muceri nuko nibaga umuceri nkawongera kuba bampaye wo guteka nkawongera kuko isafuriya natekagamo ibiro bibiri by'umuceri babaga baza aho bigera uwo nibyo rero nkashyiraho nawukuragaho umuceri utangiye kumuka utarumuka neza kumwe ubugitogota amazi ashiramo nawukuraho nacishaho ikirushu ugakomeza ugatogota nk'ici iperereza nawarurira ku isahani nawubika mu byombo ndi bwoze ku buryo ndi bujya koza ibyombo ariko ndi no kurya ntihagire umuntu urabukwa bitanahiye umva rwose ere guvuga batarabona narahuriye nyine hanyuma rero umunsi umwe nza kurira aho hantu nararize na cyerekezo cy'ubuzima nari mfite kandi nari ndimo gukura aho hantu rero naharwariye umutwe w'igikomere nakuye muri jenoside kikakamo umuriro ntangira kwivuza najyaga numva hagenda murunyo bakanshisha muri scanner bakabura ikintu narahababariye narahatesekeye naharwariye umugongo mbese narahakubitikiye kubera nyine bya mirimo n'ibiki yego nari ntunzwe no kurira gusa aho naryamaga matera yari yaratose kubera kurira ariko najyaga numva ijwi rimpumuriza turashimira Imana ivugana n'abantu bayo rikambwira ngo nzakumara umubabaro nzagoza amarira nzakugirira neza ntabwo najyaga numva ukuntu umuntu arya agahaga akarya ari ku mudendezo atabyibye adacunga ko hari umubona ntabwo najyaga numva ukuntu umuntu arya amasaha 2 akabyuka saa 12 ntabwo najyaga numva ukuntu umuntu yambara aho hantu nahambariye ijipo imwe nahajyanye bangurira n'umupira wa 50 ku murindi mu isoko ryo ku murindi wari umupira umeze nk'ikanzu narawambaraga ukarenga kuri ya jipo nambaye indi myenda nagiraga yari iniforume igihe nagiye ku isho nyine narawambaraga ukabikanza hari abana muri mu kigero kimwe mu ngana ntabwo bemeraga ko nambara imyenda yabo ntabwo ntabwo ubwo burenganzira nari mbufite ntabwo umuntu yakwima ibiryo ngo aguhe imyenda y'umwana we none se mwaba mwaramwanganaga muri mu kigero kimwe kwambara imyenda tubireke we iyo wabaga uri mu iyo mirimo yo mu rugo baba bari mu bishyira mama na papa bari barababwiye ko njyewe igitumye birukana abakozi ari ukugira ngo ako kazi nkakore urumva abana niba babonaga abakozi babiri mu rugo bashinzwe akazi bakicara bakareba televiziyo bakicara bagakina n'ubundi nari meze nk'umukozi mu rugo udahembwa ku kwezi ariko ukora akazi abakozi babiri bakoraga nta kintu bamfashaga nasasaga ibitanda bigize iyo nzu bitanu nakoropaga iyo nzu y'ibyumba bitanu ifite salo na saramanje na corridor nkazenguruka imbaraza z'iyo nzu hari umukecuru nyirabukwe wa nyir'urugo yabaga mu nzu y'ibyumba bibiri na salo ni naho nararaga muri iyo nzu y'ibyumba bibiri na salo mu cyumba cyo hepfo nayo nkayikoropa mwoza ibyumba abo bana baririyeho iyo habaga ari muri vakansi
nabaga mfite akazi karuta kabazima nakabapfuye yo habaga bahaje abashyitsi nabaga mfite akazi nk'aka bisiraheli mu bucakara narabameseraga narafuraga narafuraga nkanika nkaburaho nanika nkashyira no ku gipangu iyo umuntu yambonaga sotse mu gipangu yabonaga ndu umwana mwiza uri mu bisubizo cyane ko mama wo muri urwo rugo namwitaga mama abantu bari bazi ko ni nshobora kuba ndu umwana yabyaye hanze atarashakana n'umugabo we cyangwa nshobora kuba ndu umwana w'umugabo we yabyaye hanze ntaga abantu bumvaga ko mpaba muri ubwo buryo waje kwamara igihe kingana iki narahabaye umwaka wa kane wose ndawurangiza n'uwa gatanu ndahiga ndawurangiza imyaka ibiri yose ntago banyemereraga kujya gusenga nasengeraga muri toilette cyangwa muri douche cyangwa nkasengera kuko hari igihe kigeze kugera bambuza gusenga kajya mbyuka nijoro tuvuga nageze amahirwe nkingura imodoka ya nyuma ya saa saba saa munani nararyamaga imbeho ikanshiramo nka saa cyenda igihe ntangiye nko gusinzira nkasenga nkaryama isaha saa kumi na saa kumi n'imwe nkabyuka nkakoropa nkoza ibyombo twaraye dukoresheje nkateka igikoma ka kazi kose nkagakora nkajya kuvoma nkasiga nibura nsize nk'amajerekani ane nacyuraga urufunguzo rw'ishuri nari chef tene de classe nkajya gukingurira abanyeshuri b'abandi ngo badahera inyuma y'urugi nari narumiwe kandi n'amanota mu ishuri byabaga bimeze naratsindaga oh, wow. icyanezezaga umutima naratsindaga kuruta ba bana bo muri urwo rugo urwo rugo rero yego urwo rugo rero narubayemo gutyo igihe kiza kugera famiye y'umuntu wari minisitiri w'ingabo ni generale ababyeyi be baza gutura aho dutuye igipangu twabagamo cyari cyegeranye n'igipangu baje gukodeshamo ababyeyi ba generale icyo gihe ari minisitiri w'ingabo ikintu cyadutanyaga cyadutandukanyaga kari nk'akarigori bakoze gacamo hagati biba ngombwa ko muri karitsiye ari twebwe abantu bavugisha bwa mbere mama we aracyariho aza kudusuhuza ageze mu rugo asanga hari umukecuru bangana iyo famiye nabagamo yari yaraturutse Uganda baribwirana baramenyana umukecuru rero arankunda umunsi ku wundi agahora areba andeba igihe aje mu rugo gusura mukecuru mugenzi we agasanga ninjye uri mu mirimo abandi bana baryamye kandi banakuruta kandi bananduta hariho nk'uwandushaga umwaka umwe abaza wa mukecuru mukecuru amutekerereza imva n'imvano yo kuba ndi muri urwo rugo urugendo rw'ubuzima bwanjye umukecuru rero mama wa generale amusaba ko azajya ama asaba mukecuru mu rugo ko azajya muri rushya nkajya kumusura nkakora akazi vuba mukecuru akambwira ngo ukore akazi vuba hari ahantu ndi buze kugutuma nkakora akazi vuba nkagakora akantu makuru wa mukecuru nasohokaga porotayi yo mu rugo ninjira muri porotayi y'iwabo wa generale nahagera rero mukecuru akansanganira akansekera akanyakira n'urugwira akanyereka umutima w'abantu akanyinjiza mu nzu amfasha ukuboko ambyinirira agakingura firigo akambwira icyo ndi bumwe niba ari kivuguto niba ari inshyushyu niba ari ji niba ari fanta nkamubwira ni mama tamo inshyushyu akampa amata akanyicaza nkanywa amata akanganiriza akansekera nkabona ntabwo ibyo bintu bibaho noneho akambwira ati n'ikintu nagushakiraga ngaho usubira mu rugo batakubura uko iminsi igenda yicuma ni mu kasiziyeme baje turi mu gihembwe cya nyuma mu wa gatanu noneho rero uko iminsi igenda ishira ngenda nanjye mwiyumvamo akanganiriza hakaba ari igihe ambwiye ibintu nyine byo kumbyinirira nkahita nturika nkarira akandyamisha mu gituza akampoza ubundi dukeneye abasamariya mu buzima buri muntu akeneye umusamariya umubwira ngo komera umusamariya muramuzi mu minsi ishize umwigisha amategeko yasanze Yesu ngo yigira ashyashya aramubwira ngo mwigisha ni iki nakora kugira ngo ndagubwane Yesu ngo aramubwira ngo
mu mategeko havuga ngo iki mwigisha amategeko aravuga ngo handitswe ngo ukunde mugenzi we nkuko wikunda kandi ukunda uwiteka n'umutima wawe wose Yesu aramubwira ngo rase ntugenze utyo ntuzemerwa mwigisha amategeko ngo yigisha shyashya rero Yesu ngo ahita amucira umugani w'umusamariya kazi wavaga Yerusalemu agiye Yeriko ahura n'abambuzi batatu baramukubita baramukomeretsa baramwambura umutambya munyuze hari igendera murewe amuciye hari igendera umusamariya wari mu rugendo rwahageze amugirira imbabazi ava ku ndogobeye aba bantu nibo dukeneye muri ubu buzima amwomaza vino yurumva yasubitse urugendo rwe amwomaza vino ye amushi abona nibihagije amushyira ku ndogo bamujyana mu icumbi ry'abarwayi turigeranye n'ibitaro runaka amurwarizayo asiganishuye idenariyo 200 tuzigeranye na miliyoni 2 z'uyu munsi haleluya cyangwa ibihumbi 200 arababwira ngo mu murwaze ibiguzi mbasigiye nibishira mukomeze mu muhibye abasaba ninza muzamafakture aba bantu niba dukeneye abasamariya mu buzima nyogokure rero ya mbere mu samariya wenda twihuse kuko igihe cyabaye kirekire tumaze umwanya munini wenda twazanakomeza ukatubwira byinshi birambuye urwo rugo waje kuruvamo uwo mubyeyi yaje kugufasha igihe cyarageze nk'abasoza tuzakomeza n'ikindi gice yego uwo mubyeyi igihe cyarageze akajya nganiriza agashaka kumenya ikindi ku mutima ndamuganiriza rero bitewe n'ukuntu namubonaga yagufashe n'ukuntu yamfashe ndamuganiriza asanga ibyo namuganirije bihuye n'ibyo nyogokuru wo mu rugo yamubwiye nsinze regisita nationale umugabo wo muri urwo rugo yanga konjya ku ishuri umumama wo muri urwo rugo yanga konjya ku ishuri ariko wenda dusoza uwo mumama umunsi muganiriza naramufungukiye yaneza amatwi nanjye ndavuga aransezeranya nshimiye abantu bajya basezeranya abandi bagasohoza ibyo bavuze buriya ni gake umuntu akubwira ngo aragukunda hanyuma ibikorwa by'urukundo agukunda ukabibona yarambwiye ngo nagukunze nkikubona none mfite umwana ukomeye muri iki gihugu nzamusaba gushakira umushinga cyangwa ubundi buryo wakwiga nasubiye mu rugo hashize iminsi antumaho umwuzukuru we yigaga muri primaire Nyandungu hariya kwa Haji ndaza mageze noneho masanga abasirikare baharinzi ngira ubwoba ariko nyogokura aranyinjiza ndagenda nicara muri saro niho nahuye na general general yari yicaye nk'imbere yanjye gutya nanjye nicaye hano nyogokuru rero atangira kumubarira inkuru y'ubuzima bwanjye nk'uko yayumvisha mu kigande uko avuga mu kigande nkumva afite imbabazi ntare numva kuva mbayeho abantu bajya bagira imbabazi bubaho aho bari mwiza numva afite imbabazi uko avuga mu rurimi rwe nangira kumva ngize agahinda kuko nubwa mbere nari mbonye umuntu angiriye imbabazi ndarira ndize rero ndihanagura nihanaguye wa muhungu we yabwiraga arangije arampindukirana nambaza ngo none se wa mwana we ngo ntabwo uzaho uvuka ndamubwira ngo ntago mpazi nta nubwo uzaho bagutoraguye ngo nibura umuntu abe yagufasha gushaka umuryango ndamubwira ngo ntago mpazi papa wawe na mama wawe ntubazi ntago mbazi soza rero yarambajije ngo none se kugira ngo umuntu abone umushinga umwishyurira ni uko aba afite amazina y'ababyeyi aba afite inkomoko y'ababyeyi akomokaho kuta abafite umuntu yagukorera umwirondoro ati kuko kugushakira amaze kuba ufite amazina y'ababyeyi ejo bundi nukorera diplome nujye gusaba akazi bazakubaza papa na mama bakubyara soza rero ndamubwira ngo amazina nzayahimba murakoze nasubiye mu rugo rero meruka kubwira abantu maze kugirana ikiganiro na mukecuru n'umuhungu we mwemereye yuko amazina nzayahimba ubundi buri imfubyi irimenya aho uzayibona ku isi imfubyi yirwanaho ndataha yaze mu rugo mukecuru mu rugo ambaza icyo yampamagariye nyogokuru mama wa generale yarambujije arambwira ngo nugera mu rugo ntihagire umuntu ubwira ibimaze kuba ubabwire ko nari nguhamagaye gusa
ngo usuhuze nageze mu rugo rero barambaza none tate kwera guhamagaye yakubwiraga iki kutinzeyo kandi ko hari abasirikare habaye yiki ndababwirani rero yarampamagaye ngo musuhuze hari nabashyitsi bahaje nagira ngo yagira ngo suhuze bumva ni ibintu biraho bidashinga bidafatika twakoze rero exeta dukoze exeta ndatsinda maze gutsinda mu rugo banga ko njye ku ishuri baranyicaza barambira ngo ninda mukangiye kwiga nta mukozi bazabona uzajya ukora akazi ko mu rugo bajyaga bagira abakozi babiri uwihanganya akahamara ukwezi kumwe ubundi ni icyumweru bibiri akagenda none ako kazi nari nkakoze mu gihe kingana nk'imyaka ibiri ndumwe barambira ngo rero ntabwo byashoboka kujya kwiga ibyo kwiga ubu byibagiwe narariza ndihanagura ndanabyakira numva ko ntaziga ariko nari naravuganye n'Imana niyumvira ijwi ridaciye mu muhanuzi rimbwira ngo uziga noneho abana ba mu rugo bari gukina n'abuzukuru bakwa mama generali baravuga ngo sha ngo kirazi ngo yakoze ikizamini ngo none ngo yatsinze ngo none papa na mama banze kwajya ku ishuri abuzukuru bo kwa mama generali bahita bishyira tate tata byumvise ararakara ahita aza nk'agaca kaje gutwara inkoko aza papa wo mu rugo hari mama wo mu rugo hari mukecuru hari wo mu rugo arakomanga bamuha karibu muri salo arababwira ngo ndishimye kuba mbasanze hano narinje kubabaza abuzukuru banjye bakoze ibizami baratsinda narinje kubabaza namwe niba abana banyu baratsinze baramubwira ngo twaratsinze ngo none murateganya ko bazajya kwiga ryari ngo baramubwira ngo bababwira abana babo babiri twigana ariko baravuga ngo njye ntaho nzajya wa munsi rero mpura na generale nka urumva dutandukana naramubwiye ngo amazina nzayahimba nagarutse rero narayahimbye twongeye guhura ku nshuro kabiri narahimbye papa ndavuga ngo ni Bizimana none si Imana si ibizi papa rero iri zungu ndavuga ngo ni Dominico Dominico ni wa mupadiri wanyitagaho muri Ruferini Burundi yari yarapfuye ariko ndavuga ni reka bari we mfata mama rero mfata amazina ya wa mama wantoraguye muri Jenoside yakorewe Abatutsi rimwe niryo nibukaga irindi ndarirema rimwe nibukaga yitwa Mukanyandwe mita nkubitaho Sylvia niryo ryanje bugufi hari umwana wari uraho hafi witwaga ko amazina nyazana ku gapapuro ndayamuha arayandukura arayansubiza arambwira ngo genda urebe aho uyabika utazayibagirwa kandi azagufasha mu bihe biri imbere rezilita rero zasohotse barashyize muri farije ariko ntabizi mukecuru rero yumvise ngo banze ko njya ku ishuri kandi uburyo bwo kugira ngo nige bwabonetse ararakara arababwira ati ibi ntabwo bishoboka gute ikirezi atajya ku ishuri gute abana banyu bajya ku ishuri nge ikirezi ntajyeyo uyu mwana ni uw'igihugu niba biboneniye kumurera mukamudafite ubushobozi ni mumume mujyane nanjye njye gushyiraho wakanjye nguko uko nasohotse muri urwo rugo aramunyambura mbega nyambura urwo rugo kuhava rero nasohotse nta mwambaro mfite kuko ntawe bari baranguriye baraseba uwo munsi bampa imyenda y'abana babo tungana bamwe twiganaga baraseba nyine ndasohoka mukecuru aranjyana nari maze iminsi numvise ijwi rimbwiye ngo mu kuboko kwanjye harimo ibyiza n'ibibi ngo harimo ibisharira n'ibiryohera ubundi bibiliya iravuga ngo imana irica igakiza iyo ibishatse itera urugumo ikanarwomora umuntu naramuka abonye ubundi abati isi niryo cumbi buri muntu wese aryoherwa isi niyo nyubako buri muntu wese aryoherwa no kubamo ariko iyo yakurambiwe ntuyiraramo ntabwo mubyumvishe ndavuze ngo isi niyo nyubako buri muntu wese aryoherwa no kubamo ariko iyo yakurambiwe nturara mu isi abantu bakumve umuntu isi yahiriye
imubera inyubako agenda n'indege bitamugoye aba mu gihugu atuye amashaka ko amafaranga yakoresha ibyo ashaka arya ibyo ashaka yambara uko ashaka abaho mu buzima ashaka kuko isi yamubereye inyubako mbega abatanyagirwa ariko iyo yakurambiwe nturara mwisi ntabwo itinya ko ufite amafaranga nuti ntitinya kuri umu millionaire nitinya kuri umunyabwenge wize ntabwo itinya ko ufite imiryango niti ntabwo uyiraramo noneho ijwi rirambwira ngo ngiye kukuruhura nagiye muri urwo rugo rwo kwa tate ari nko kugira ngo nduhuke tate yarambwiye ngo ryama usinzire nta kindi wemerewe gukora hano ujye wifurira woge urye uryame narahageze ndaryama ndasinzira mbona ubuzima n'ubwo igihe cyo kujya ku ishuri rero kigeze mu kwezi kwa cyo kujya mu wa mbere njya ku ishuri nari narasabye mu ndiza njya ku ishuri ndize mu wa mbere ndize mu wa kabiri utaha kwa tate ntaha kwa tate ndiba mu buzima bwiza ariko ntangira kujya numva ijwi rimbwira ngo va muri uru rugo kuko mishoni nakuzaniye muri uru rugo yararangiye icyo nari naragambiriye muri uyu muryango cyararangiye nkabona ndi mu mata ndi mu biryo ndarya nkabisiga ndasinzira nkaruhuka urakunzwe ndakunzwe banyitayeho bashiki ba generale baraza ukabona barashaka kuntega amatwi barabizi ko ndi umunyabikomere ndi umunyagahinda ntabwo bashaka ko nigunga nibashaka ko nicara njyenyine bwari ubuzima buryoshye iyo famiye iracyariho imana iyihe kuramo noneho muzatwemere tujyane kubasura kereka wenda mfite nk'inka wenda nk'igihumbi nkazishorera nkazijyana uwo munsi ikintu cyitwa itangazamakuru cyose cyo mu isi nagisaba kikaza kuko bakoze ibintu by'ubutwari nuko rero wari ugeze mu wa kabiri ijwi ry'imana ndi mu gihembwe cya mbere rirambwira ngo seza ruve muri uru rugo njya ku ishuri ndanangira nanga kuva mu rugo nabaye nkayo na atumwe inene wakanga kujya kuburira binenewe mu gihembwe cya kabiri ndi ku ishuri ryajwi riranzengereza noneho imana itangira kuntumaho abantu kambwira ngo icyo nagutumye gukora muri rwa rugo kirarangiye ntangira kubona impamvu zimpagurutsa muri rwa rugo ntashaka kuvugira hano mpita mbona rero warose nabi buracyo muri dezema segonderi naguze aside ndavugane rero kuba ndiho ntacyo bimaze ntacyo bimariye nta nicyo bizamarira imana nta nicyo bimariye abantu ntawe usura kuri visite ntawe umbaza indangamanota ngo mbaze amanota nagize sindwara ngo ngire unsura ibyiza ubundi sandiga ngo bizamara iki numva nta icyizere cy'ubuzima nta muryango ngira nta kavukire ngira waba mama ntawe ngira waba data ntawe ngira nta cyerekezo cy'ubuzima mfite ubundi ndiga ngo bizamara iki nari ngeze mu gikombe umukristo wese ageramo iyo umaze igihe warabuze urubyaro ugira amajwi akubwira ngo uri kwegereza menopause iyo umaze igihe iyo umaze imyaka myinshi ugeze mu myaka 38 uri umukobwa ugira amajwi akubwira ngo urashaje nta mugabo ukibonye uragumiwe icyo gikombe buri mukristo ajya kigeramo iyo udafite imbaraga z'umutima ntabwo ukivamo cyaguyemo abantu benshi naragiye ngo uraside ndaza ndayinywa kuko ntiwashakaga kuva muri urwo rugo ntabwo nabishakaga nabonaga n'impava isi zambona ntabwo mfite ahonge ariko uzi kugira ngo imana ibwira Aburahamu ejo bundi ngo va muri uriya bakarudaya usiga inzu yose usiga ibyo kwasa ujya mu gihugu nzakwereka erega Yeremiya yaravuze ngo waranshutse nemera gushukika noneho numvaga ntabyakira nari mfite famiye yanjye mbamo ku ishuri yayeje nari mfite emeri wanjye yegaga muri sekisiyo ya agoronomi ndamwibuka nari mfite peri yari duwaye w'ikigo uwo munsi hari kuwa gatatu naherukaga kurya ku cyumweru numvaga nshaka kwicisha inzara kugira ngo ninywe aside zahita inyica naraje rero nyikorogera muri dorotwari ndayinywa ihita inuka inutse urayinywa narayinyweye inutse hari umwana w'umukobwa uyu munsi aba i Remera aba yayumvisha ahita avuga
ngo uyu mwana ntabwo nzi ikintu anyweye gwesita ngo unyweye iki barabyumva bumva ntabyo ntago twarirondaga dora twari twararagamo yari y'abana b'abanyakigali abana bayiraragamo ba mu ntara bari babiri gusa yari dora twari into hari ni dora twari nini cyane akacara akadora mberaga twari twarironze hayita haboneka abanyakigali VIP twari VIP no ku muryango hari handitseho VIP hanyuma rero hari mu mwana waturutse mu nce za Nyabikenya ahita yumva ko ari ikinini kimbeba nkweye ahita avuga ngo Esther anyweye ikinini kimbeba bahita bajya muri doro twari nini guhamagara mere wanjye ahageze yumva ni ikinini kimbeba nkweye yahise ajya muri kitchen abwira abakwikwe bamuha ivu n'amakara sekuye bivanze n'amazi barabizana ngo babime fatanya amenyo nanga kubimwa bazana amamesa sinzi ibindi bintu bayavanzemo barabima nanga kubimwa kera yahise atumaho duwaye yari inyuma y'ikigo duwaye doro y'abahungu yabaga inyuma y'ikigo ahita atumaho duwaye peri wanjye peri araza ahageze ahita amanuka ku isantere kuzana amata barayazana bayahagejeje nanga kuyanywa wumvaga umeze utuma wanyweye aside ni ukuvuga ngo narayinyweye uko iminota ishira numva ndi gucika intege ariko numvaga intego yanjye yo gupfa ndimo kuyigeraho yarantwikaga mu nda mu gifu yarantwikaga mu gifu wari wayikuye hese narayiguza mu isoko ry'ikibangu hariya mu murenge wa hariya muri ndizi mu murenge wa kibangu naragiye mu isoko nambaye ijipo yanjye hasi ya kaki hejuru nambaye agapira najijishije hari kwa gatatu isoko ryari ryamenye nta mucuruzi utari kuyimba ndayinywa maze kuyinywa rero nyine bampa ibyo bampa ndabyanga meri wanjye naramubuze ndamubaza ngo arambaza ngo sheri ni iki gitumye wiyahura urabona nuramukupfuye arinda uri buhombi urabona arinda uri bubabare ababajwe n'uko bapfuye naramushubije ngo ndeka mpfi ndumva gupfa bindutiye kubaho peri yari ahageze mera amendahendera kunywa ya mata ndanga ararakara nyine nk'umubyeyi abantu bagize inshingano mu bigo by'amashuri nabaho bari bahabwa umugisha bagiye baturera neza n'abari abana yikura urushyi nko mu mano rufite imbaraga ararunkocora mu matama mpita mba n'umuriro watse mu maso mbumbura umunwa nk'amata ni ukuvuga ngo bansutse akabido uko bakakazanye ntibigeze bashyira mu gikombe ndagotomera cyari kivuguto ndagotomera mbwira ati gotomera cyangwa nkwice wa mugana utari wanapfa nyine ashyiraho igitsuri cy'umubyeyi arankanga yari siriyasi nari bucura bwe yarankundaga cyane muri famiye ye nari bucura ndagotomera rero bahita bari batumye hano matrice nawe araza ni matrice yaracumbitse mu nzu iri hafi aho y'ikigo araza bahita bahamagara moto injyana kuri centre de sante aho ngaho ikibangu mpageze bahita bantira serumu bagerageza kumpa imiti ihagarika ya acide nanyweye ariko babona ndi kurushaho kumererwa nabi bahita bahamagara ikabgayi bahita bohereza ambulance nko mu masaha 12 z'ijoro nibwo ambulance yari ihageze banshyira muri ambulance banjyana ikabgayi naragiye rero ngeze ikabgayi banshyira muri urgence mazemo iminsi itanu ndapfa maze gupfa nageze urumva naraje kiriziya iramenya namaze iminsi itanu mva ku biryo babyita kuva ku birayi urapfa batangaza ko wapfuye yes nari ndwajwe na matrice na etandante wanjye n'undi munyeshuri umwe maze iminsi itanu ndapfa maze gupfa narahageze ababikira baramenye twajyaga duhurira muri chapelle kwa Yezu nyirimpuhwe na padiri mukuru w'ikabgayi umwe aramenya umunsi napfaga rero padiri yanze ko banshyira muri morugue baranyoronse ibitaro bitangaza ko wapfuye radiyo ntari buvuga izina cyangwa niyo nayivuga irabitangaza amakuru aracicikana nibwo radiyo yari ikiza aracicikana baravuga sarusi baravuga bati umwana wigaga muri groupe scolaire niyi yiyahuye yanyweye acide kandi yavuye ku biryo
aywe mbaranyoronsheraho hano hanyuma napfuye njye wanabonye umuntu amanura amaskariye arambira ngo niwe Yesu anyereka inkovu ze mu kiganza yarafite ubwiza ntabona mu maso ye arambira ngo iki sigiye cyawe cyo gupfa kukuza ankorera umurimo asa nk'unku yakantu ku maso anyereka urwobo imbere yanjye arambira ngo abantu bapfuye biyahuye bagwa muri uru rwobo bacirwaho iteka nta bugingo babona arambira ngo ndinze kugwa muri urwo rwobo kuko ndi umwana w'ubugingo arambira ngo subirayo uzabwira abantu ko ndi umugabo w'umunyembaraga naragarutse kandi aho hantu nahamaze iminsi 5 iminsi 5 uryamye aho ngaho banyoronshe ntibakujyana muri moruge kandi icyo bakoze bankwe ku gitanda ndiho kuri muri rijansi icyo bakoze ku ishuri rero abana barabimenye narakundwaga nararirimbaga nagiraga ijambo nagiraga ubuhanuzi hanyuma none se muri iyo minsi 5 ntibapangaga n'uburyo bwo kugushyingura cyangwa se batekerezaga kuri bugaruke nda muganga yabonaga ari koma byari bimeze gute ku buryo amari minsi 5 tarashye nari nasinziriye ubuticura nakurya nakugabura umubiri nari nasinziriye ubuticura babonaga ari nko gusinzira ari nk'ibitotsi bidasobanutse sikoma ngo bavuge ngo bari kugufasha mu bundi buryo barakuretse uryamaho oya no mugambe w'Imana yewe no mugambe w'Imana icyo umuntu azaba nicyo kimutegereza si wugitegereza hanyuma ku munsi wa gatanu narakangutse nkangutse ndebye ku isambona ni saa 5 sinamenye iminota irengaho ariko ngaruka naragobwa ururimi utavuga tavuga hari mu mwaka wa ryari subwo ninjya kwibara ntibintinzaye yemwe niba utabyibuka ntacyo dukomeza narangije secondaire 2012 abantu bankurikiye bibarire nari ndi mu kabiri aho urcyo ntukabure ku mwuka wera narakangutse ndabyo ku isambona ni saa 5 ndinyeganyiza ninyeganyeje umubikira wari hafi aho ahitaza mucira ndamwereka nzamura ukuboko ndamubwira ngo naza nyine nagize gutyo abona ko nshaka ikaramu azana ikaramu n'urupapuro ndandika naje numva mfite inyota ndandika ndavuga ngo ni mumpe icyo kunywa bahita bazana fanta ya orange ndayinywa ariko ubwo babanje guhita banshyiramo serumu babona iragenda bankorera ibintu byose nk'abaganga hashize umwanya banzanira ya fanta barayimpa babona ndayinyweye hanyuma rero namazemo indi minsi nk'itatu nsaba dokiteri ko mwandikire urupapuro musaba ko mwandikire ibaruwa musaba ko bansezerera mwataha nkazi i Kigali cyangwa nkasubira ku ishuri bambwiye ko imitsi imyakura ituma umuntu avuga yari yaragagaye nari meze nk'umuntu warwaye mu Kigali kigapfuba niyo mpamvu bambwiraga ko kuvugaga bitazakunda naratashye rero njya ku ishuri banjyana kuba kwa animatrice mbanyana animatrice cy'umweru cya mbere cy'umweru cya kabiri kwa gatanu nijoro musaba kujya kuraza umwana twararanaga muri dorotwari avu yavukaga mu Nyabikenke hafi aho kwa gatanu nijoro bucya kwa gatandatu mu kigo habaga siporo kuwa gatandatu nijoro ndyamye abantu bibuka ukuntu ibitanda byo muri interina twabishutingaga mbona marayika araje akuraho igitenge nari ndyamye ku ruhande kandi igitanda cyacu cyari cyegereye umuryango mbona akuyeho igitenge arambwira ngo nje kugusubiza kuvuga yakojeje mu kanwa kanjye intoki ebyiri akuramo utuntu tumeze nk'uducandwe nk'ivata arambwira ngo asubije kuvuga ngo kuko nzakorera umwami Imana umurimo bwarakerero mu gitondo ndadidimanga nsaba indobo abana bankunda batangira kunyigisha kuvuga nka kurya umubyeyi igisha umwana kuvuga nuko natangiye kuvuga wiga kuvuga nk'umwana guhera kuri zero mu ishuri mu minsi narindimo ntavuga
nashyiraga urutoki hejuru Prof Kamingwa nkagenda nkasubiza uko ibintu mbyumva nkagaruka nkicara ntavuze ntangira kwiga kuvuga bakanyasamura bakandeba ntangira kwiga kuvuga ndidimanga igihe kiragera mvuga neza abantu barabyumva ko mvuga neza hanyuma rero nakomeje kurwara umutwe ariko ngarutse mu kiruhuko kigembwe cya kabiri ya famiye nabagamo ndayisezera famiye wabagamo se ntago bayigeze bamenya ko wageze kugira iyi bintu imana ibifite mu mugambi ntago babimenye iyi bintu imana ibifite mu mugambi ntago babimenye nkiri mu bitaro babimenye naravuye mu bitaro iyi bintu imana ibifitemo umugambi nta perereza bigira narahageze ntibambaza bati ko twumvishe ngo wiyahuye uvuye mu bitaro byagenze gute no narange narabaseze ndabwirana nishaka kugenda nkava hano ntibambaza bati kugiye ugiye kubahe nzingu twange ntera ipasi ndagenda naragenja ko iryo uwo mugoroba nahavuye naraye mu mugano wabaga kuri Victory Church werekeza Kanombe ubuvuye ku gasaraba wari uri ku muhanda ubu ntawe ugihari nawurayemo imbwa z'ikigali zirara zinsimbagurika nari mfite umukobwa w'umushuti wanjye yitwaga Fani yabaga mu Busanza hari hi wabo nahise ngi wabo wa Fani mu gitondo mbi wabo wa Fani rero nabaye wabo wa Fani ifonaza kunshakira ahantu ho kuba abantu bagiye bampererekanya ejo nkaba kwa Marita ejo bundi nkaba kwa Jean ejo bundi nkaba kwa Gentille ejo bundi nkaba kwa Claudine ejo nkaba kwa Claire ejo bundi nkaba kwa Jean Paul ejo bundi nkaba kwa Bati baramererekanyije nkuko bahererekanya baro mu kibuga ntabwo nazi barazirarenga 187 ntabwo nazi bara kandi uyu munsi nkaba kwa Christine akambwira ati genda kwa Beatrice ubushobozi bwa kukorera burarangiye abantu babyumve ntabwo nari kirara nari umwana uzi kwishakira imibereho nari nzi kwicira inshuro reka mbivuge gutyo izo ngo zose nabayemo Yesu yarandinze nta bugeza mfata ku ngufu ni ikibazo abantu bajya bambaza hari urugo nabayemo umu mama wahashaka kumurikira Nyabingi Nyabingi zirambenga ariko bituma uwo mama nakizwa nta kiriho yarapfuye ariko yapfuye yarakijijwe nta handi byaturutse ni kuri jyewe none si cyo gihe warukira umudive hoya mu badive namaze y'amezi 8 numva ijwi rimpamagara rimbwira ko atariho ryampamagariye ngomba kujya mu bapanikote naje mu bapanikote rero banyakira ku muhima niyakirije ku muhima urano umuhima wegeranye na Nyabugogo nayo ugeze Nyabugogo ukavuga uti ko nshaka gusenga bakurangira gakiruhura batarayisenye cyangwa ku muhima twajyaga tuva ku ishuri rero twagera Nyabugogo kare abantu bakambwira batari kwa no ruguru ku muhima hari urusengero tukajya inda tukajya ku rusengero tugasenga tugataha yego nuko bayemo muri ubwo buzima ubwo buzima rero nabayemo ndo mu paniko tabantu banyumve ndo mu paniko tembugana n'Imana noneho bitari mu bwiherero nkoreye Imana rero gutyo urangiza secondaire ndangiza secondaire igihe cyaje kugera ngeze mu myaka 16 ubuzima burandye Imana imbuza kuba mu ngo z'abantu ariko mu mutima wanjye ndagambirira ndavuga ngo nago nzasambana kugira ngo mbone amavuta yo kwisiga abantu bambonye nshaje kera nari umukobwa mwiza nuburi mwiza pe kandi urasa neza nari agapome nari akaronji nari nuzuye ubuntu bw'Imana iyo umuntu akijijwe neza ubwiza bw'Imana bumubaho nari ngeze rero mu myaka ariko n'ubu urabufite urasa neza ndasa neza kuko ndacyafite Yesu muri njye nyine ndagira ngo mbivuge nari umukobwa mwiza umuhungu wese yakwifuza yakenera kuvugana nawe nari umukobwa mwiza umugabo yakenera kuvugana nawe yakwifuza ariko ndagambirira mu mutima ndavuga ngo sinzasambana wasuraga abo ngabo bakagwa amavuta yo kwisiga bari bene data tubana mu nzu y'Imana mu myaka 16 rero Imana ikubwira kutagomba irambuza irambwira ngo sinkwemereye kuba mu ngo z'abantu ishuri wigaga mu ngo z'abantu ndarihagaritse wabagahe icyo gihe nafashe ingangi mu rusengero rwa Muhima urusengero rwa Muhima rwa kera abantu barubamo barusengeyemo barwibuke rwagiraga igisharagati ku ruhande rukagira n'ikindi mu gikari hakaba n'amatuwarete ibyo bisharagati rero
byari ibikuta byaramabati n'isakara aramabati abaririmbyi bahakoreraga ama repetition imikeka ishaje bayijugunyaga muri ibyo bisharagati niho habaga namashyiga batekaho batekeye abashitsi niho nafashe ingaje iyo ntararaga muri icyo gisharagati kumuhima mu rusengero habaga uruhimbi rukoze gutya bakarutwikiraho igitambaro nacyoronsoragaho nkarwinjiramo nkaruryamamo ntube waza mu rusengero ngo umenye ko harimo umuntu aho hantu rero icyo gihe nari umuririmbyi muri korali y'urubyiruko kandi naririmbaga ku murongo w'imbere nyine ndi kugenda saza ngira ijwi risaraye ariko icyo gihe naririmbaga neza ku buryo nera amakorasi nari mfite amavuta narasengaga cyane nta birantega nari mfite gusenga iminsi irindwi byarankundiraga iminsi icumi byarankundiraga narya nanywa nabaga mu buzima bwo gusenga cyane ko ibiryo ntabibonaga nashoboraga kumara ukwezi ndiyemo kabiri nari narumye narumakaye nariwe n'imibu mu rusengero rwo mu muhima habaga imibu y'indengakamere ndwara ibintu mu maso abarokore baramvuga baravuga ngo navukanye sida ndagakecuru naragiye ndasaza mbagakecuru rukukuri urumva inzara urumva gusaza urumva kwambara ubusa urumva imbeho urumva kurara hanze vakansi yanjye yarageraga mwumvaho kugira ngo ntahe mve ku ishuri nakwigumira ku ishuri kuko nari nzi ko nje kurara ingange nari umuvugabutumwa ufite ijambo ariko nta muntu wajyaga werekwa ko ndara ingange nabaga nzi ibyumba biraramo nijoro mukove kiruhura inyarugenge mu kiyovu mu kimicanga kimihurura gacuriro nari nzi ahantu bararamo nijoro ariko usimburana ariho nsimburana iyo nabaga naryamye neza nabaga naryamye mu buvumo bita jangwani na n'uyu munsi burahari abantu benshi babusengeyemo najyaga jangwani nkasengeramo nk'iminsi irindwi nkasinzira ibitatsi byose by'ikirarane nkabimara nongeraga gusinzira nsubiye ku ishuri nta muntu urumva wambazaga ngo wageze amanota angahe naritwararikaga ku ishuri ku buryo ntabwo amwikosa bakantuma umubyeyi ntabwo nari kubona nari ndiho mu buzima bubi kugira ngo ujye ku ishuri muri icyo gihe rero uba ku muhima farije yaranyishyuriraga ikampa n'ibikoresho bakampa na transport aho nta kibazo nari mfite igihe sleeping baby bampaye yashize nibwo nisigaga amamesa vazarine ya sleeping baby nize ubwenge bwo kwisiga buje n'ubuto nkaza kwa Christina nkagura buje ya senkani n'ubuto bw'ijana akantiza isafuriya nkayishyira ku ziko nkasukamo bwa buto bugashya nkashyiramo ya buje nakatiyemo nakuyemo urudodo hanyuma nkashaka icupa bita topusi cyangwa icupa rya sleeping baby mazemo amavuta nkasukamo bigahora bifata bigahita bisa nka gikotoro y'umweru nta mpumuro yagiraga ayo mavuta yari woje narayisigaga inzoba yanjye ikanyerera nkagira ikibazo cya ya mibu yandiye mu maso ariko ukabona mfite uruhu rwiza icyabinteraga rero nabaga ndwanya impuguro z'abantu baza kumugura bo mu nzu y'imana bambwira ko ndi umukobwa mwiza ntakwiye kubura icyo nisiga ndi mwiza ntakwiye kwambara ubusa ndi mwiza ntakwiye kubura aho mba ndi mwiza murabumvishe hanyuma rero nkavuga nti nanjye aho kugira ngo nzararikira amavuta ari hanze aho reka nige gukora kwikorera amavuta mbega niyigira gukora uruganda rw'amavuta ntaho nabikuye ni umuruho wabinyigishije aho ku rusengero ku mpima amaze igihe kingana ute narahabaye ngeze mu wa gatanu ngeze mu wa kane segonderi narahabaye ndahaba ntangiye igihembwe ni ukuvuga ngo natangiye vakansi y'igihembwe cya kabiri niho nahararira ingange none se abakristo mwasenganaga ntabwo bamenyaga ko ariho urara n'uyu munsi hari abagihari ntabwo babimenyaga n'abazamu ntibabimenyaga nabo uyu munsi barahari turahura na korari yanjye naririmbagamo ntiyabimenye na dirije wanjye na perezida ntiyabimenye mbese abantu basengana ntawagiraga amatsiko yo kuvanga gusure yamenya ahantu uba erega Pawulo aherutse kwandika aravuga ngo mu minsi y'imperuka ngo abantu bazaba bikunda ngo birarira ngo bakunda imiya ngo n'indashima ngo badakunda abandi kandi ibyo tunabireke imana itakurengeye ntawakurengeye
Yohana yaranditse ari ku kirwa Patimo aravuga ngo ni Imana ikinga ntihagire ukingura yanakingura ntihagire ukingo iyi Imana yakinze aba imfunguzo zitakure ukomanga ahantu bashyize ibiryo ku meza bakabishyira munsi y'ameza mukaganira bigahora bakemera bakihanganira ku biryo byakonje ariko ntimubisangire ukomanga ahantu bashyize ubugari ku meza papa wa muri urwo rugo bose wa mu rugo akakubwira ati madamu ari gushaka imfunguzo ariko agahamagara mama bubike umugore akamenya ko umugabo amubwiye ngo nababitse bwa bugari ye kuzana isosi ku meza ese tukomanza abanza agende imana iyo yakinze na muntu ukingura imana yari yarankingiraniye hanyuma ubwo buzima waje kumara n'igihe najyaga mbwiriza rero nabana bamperekeza bamahe nka bibiri bitatu bitanu nkaca ku muhima nkagura utwenda muri caguha habaga ijipo z'ijana umupira wa 50 wabaga ufite igihumbi ukaba uri umukire hari n'igihe nabwirizaga rero ntibagire n'ikintu bampa kuko nakoze ivuga butumwe mva ku muhima n'amaguru nkajya Nyarufunzo najyaga mva ku muhima n'amaguru nkajya Kimihururu Nyarufunzo ya Mageragere najyaga mva ku muhima n'amaguru nkajya Ikabuga kuri ADPR ntabwo bamerekezaga kuko Imana yari yarakinze ntabatekerezaga ko nkeneye amazi mu nzira ntabatekerezaga ko ndi umwana w'umunyeshuri ukeneye kwigurira agasabune kugura utuvuta two kwisiga nagombaga kwiga ubwanjye bwo gukora buto na buje kugira ngo ntazatukisha izina ry'Imana yanjye umweru ndiho hanyuma nari mfite umumama wambikiye varize hano mu muhima arahari ntabwo yapfuye aracyariho umugabo we yari yarigeze gukizwa aragwa ntiyakundaga abarokore bagenda mu rugo rwe nahabaga ku manywa nimugoroba nkajya kurara inganje abantu bari ku muhima abanyamuhima bari bazi ko niga kaminuza icyo gihe niga nijoro kuko nta wamenyaga igihe natahiye ariko kandi nari ndi no kuri kaminuza y'igikura nkota itabaho ndihangana rero mu myaka 16 mu gihembwe cya kabiri mu gihembwe cya gatatu ni muri vacances grande vacances ndayirangiza ndari inganje dutangiye mu mwaka wa gatanu ndi mu butayu bwa Kabeza ya Kanombe Imana irambwira ngo ishuri wigaga rirarangiye ngo hayaho kuba baje kuntumira ku murindi kuri Beteli ADPR Beteli ku murindi njya kubwirizayo neza bisi ntahana nca Kimironko njyaza Kimironko mpura n'umuntu mu nzira ndamuhagarika ndamubwira nti nitwa Ikirezi Esther nsengera ku muhima Imana irambwiye ngo wavuye mu rugo mukuru wawe ari kuzinga imyenda ngo yahukane kuko urugo rumunaniye Imana irambwiye ngo narusohoka moderi rirarwinjira ntazongera kuruba mukundi uwo mwana w'umukobwa yasengeraga mu itorero ryitwa Serafati riba Kimironko n'ubundi ahita ambwira ngo ibyo ni ukuri ndakwinginze iwacu ni hano hepfo ya gare ngwino tugende ni nsanga ataragenda basi umusengere narageze nsanga sister we amavarize yashyize muri salo ahita amutekerereza ukuntu duhuriye mu nzira amaze kubimutekerereza hanyuma nanjye ndabimwibwirira ukuntu nabibonaga umumama yari umukatolike ariko ahita aca bugufi kuko yari Imana ivuze ndamusengera asubiza amavarize ye mu cyumba yasabye nimero za telefone nari mfite agatelefone icyo gihe telefone zari zaraje yakoreraga mu mujyi hanyuma akajya ambwira ati rero nkorera mu mujyi nzajya nguhamagara uze usuhuze yarankunze bitari ibanga Imana imuha umugisha hanyuma rero tumaze nk'ukwezi tumenyane araryama arota inzozi nari naramwibwira nari naramubwira uwo ndi we twakomeje kujya dusenga na mwigisha gusenga tukajya kwa Masasu tugasenga tugataha nk'abasura tugasenga noneho rero aza kurota inzozi arota umuntu amubwira ngo uriya mwana ni impfubyi itagira kivurira ntagira hepfo na ruguru ndagira ngo mu mushahara uhembwa mu mugisha naguhaye umuremere aho kuba kuko ntahafite nguko uko Jeanne yampamagaye duhurira mu mujyi musanga ku kazi akinga biro ye ofisi ye arambwira ngo kire ndashaka kunganiriza ubuzima bwawe utageza aho nkinga kuko narose inzozi zintera ubwoba numara kubimbwira ndakubwira inzozi narose narabimutekerereje ndabimubwira muhera muri fondasiyo mugereza mu isakaro
arangije arambira ngo ambira inzozi ya Rose arambira ngo ubunona hamfite ibihumbi ijana genda ushaka inzu wayishaka mu cyafu wayishaka kumuhima ndayishyura ugura na matera ugura ni safra mbega kora bije y'ibintu yibikoresha umuntu akenera atangiye ubuzima sinakuzana mu rugo rwanjye umugabo wanjye yatwicana n'umunyamahane genda ushaka inzu yo kubamo iyo nzu rero yarambiye gushaka ndi kabeza imana arambiye ngo ugiye kuba muri gato uzayivamo ujya mu rugo rwawe naraje rero inzu ndayibona nyibona hano munsi yaho ahoze 19h30 mageze rero mbona inzu iri mu gipangu y'icyumba na salo nyirinzu usanga yitwa Esther yitwa Steri buriya iyo imana ishatse kukugirira neza ntahitanyuza ankundira iryo zina arambwira ati rero umuntu wayibagamo yishyuraga 20 na 2 hariho amazi n'umuriro uzajya uma 18 kuko uri bazina wanjye kandi 18 harimo amazi n'umuriro oya yambaje ngo nitwa ndi kuri umwana w'umukobwa kaburi muto witwa ndi nitwa Ikirazi Esther ahita yumva ko nitwa Esther ariko ataramenya ya Esther ntabwo arazi uwo ndiwe ntabwo arazi uwo ndiwe naraje rero aho hantu ndahaba ndahabamba umwana mwiza mu mudugudu mudugudu aramenya na wariho nturaga urusengero rwanjye gukora nibature nibimvune nkabwiriza nibature ariko nta muntu wigeze asura muri geto nkuko nta wambajije niba mfite aho mba cyangwa ntaba ni nako nta wambajije ko mba muri geto geto yanjye nyibamo rero Jani arahari Jani ntabwo arapfa Jani akampahira ibyo kurya aho hantu rero nahaje Imana yarambwiye ko ije kungaburira nkamenya ukuntu umuntu arya ukuntu umuntu akaraba ukuntu umuntu isiga ukuntu umuntu aryama inzu yanjye rero nayikingaga nkajya kwiga nasigira urufunguzo abaturanyi nyir'igipangu nkazongera kwikingura ngarutse inzu nayibayemo niga mu mwaka wa 5 ariko ubwo urwo rugendo rwose natambutsemo nanyuzemo Imana yajyaga imbwira ngo nzagukorera ubukwe uri muto kandi ubukwe bwawe ministre azabumenya sinumva ukuntu ministre azamenya ubukwe bwanjye nabaye muri iyo geto rero mu mwaka wa 5 hanyuma wa mukecuru twitiranwa naba ndi mu rugo muri vacancy akanganiriza akambaza amakuru tukaganira biratindaza no kumbaza impamvu mba muri geto ndi umwana ndabimutekerereza ampa impore hanyuma rero ngeze mu mwaka wa 5 mu gihembwe cya 3 nibwo namenyanye n'umugabo wanjye tumaze kumenyana mbona ntago bizavamo ndi guhanurirwa ubukwe bwihuse kandi mfite imyaka 18 ndumva nshaka gukorera amafaranga nkiga nkazabona akazi nkakorera amafaranga nkiyambika nka pigastire nkambara nkarya nkiha icyo nshaka Imana nayite nshaka kugukorera ubukwe nkarinda amavuta yawe nkarinda ubuhamya bwawe mbega nkabuproteje nzagukoresha nzagukoresha umurimo w'ubutwari bintu birancanga bantu banzi hari ukuntu uba ufite inshuti zawe bakambwira batari kwemera ibintu Imana ivuga buriya hari impamvu mwumva jyewe mu mutwe wanjye ntabwo nzubaka urugo ngo bivemo ariko nkagira n'abandi bantu bansenya Imana yajyaga imbwira ngo nzakumenyekanisha nzakugirira neza nzakumara umubabaro uzibagirwa amarira uzibagirwa agahinda uzibagirwa kuba yarayihanze uzibagirwa inzara uzabyibagirwa abantu bakambwira bati ahubwo wowe uzapfa Imana sabigukorera ibinyujije naso wanyu ugira na nyogosenge ugira na nyoko wanyu ugira na nyokora mugira iyi Imana yajyaga imbwira ngo izamenyekanisha ikajya imbwira ngo ibinyamakuru ngo bye muri iki gihugu byari bitaraba byinshi nabibara byari nka 3 ntabwo byari biranze 3 cyangwa 4 ikajya imbwira ngo uzankorera umurimo mu binyamakuru bitandukanye muri iki gihugu uzankorera umurimo mu mahanga muri Afurika no ku yindi migabane twasohoka iteranira barakora bakambwira bati icyore bati harya bahanuye ngo iki ikumenyekanisha se mu buhe buryo nyokora mesa bigire muri uhare mu byara wa uzabigira muri uhare mukuru uzabigira muri uhare ahubwo ubwo imodoka izagukubitira mu muhanda amagara atakare mu muhanda babitangaza ubwongo butaruke bya bitangaza makuru biza mvuga biti yo bati hano hari umwana w'umukobwa ntituze yavaga niyo yajyaga ariko imodoka mugonza
Yeremiya aherutse kwandika aravuga ngo Imana izi ibyo yibwira kutugirira ni ibyiza ntabwo ari ibibi ngo ni ukugira ngo itureme mu mutima w'ibintu izadukorera hanyuma. Imana ishimwe. Noneho rero igihe kiragira nemerera ubushake bw'Imana umugabo wanjye arandambagiza ariko mushyira hamananize ndamubwira ni rero naraye hanze ndihangana uko ndeba ndi mpfubye idafiteho ayivuka sindi umunyabutare sindi umunyagikongoro sindi icyo nzi ni uko ndi umunyarwandakazi kabiri nkaba narakijijwe nkakira Yesu ntundambagije ngo hari nyogosenge uzadusura turi mu rugo ntundambagije ngo hari musaza wanjye uzadusura sinzajya mu bitaro ngo mama wacu azanjye murire sinzabyara ngo ngire umuntu mpemba wa muntu we ntituzagera mu bukene bwo mu rugo ngo hagire umuntu ntera inkunga atugurire umuceri ubundi urumva unegereje muwe musaruro mwari munkuriye heshari wawe icyo gihe mwari urumva yari umunyakiruhura ndi umunyamuhima jyewe kuva ku mpima nkajya kubwiriza kiruhura kuwa kabiri byari ibintu simpu cyane kuba wari ubimenye cyane ko na evangeliste y'inyamavuta ifite amavuta nari umukobwa w'umunyamavuta w'umuriro abasore bose batapfa gutinyuka hanyuma rero kandi yaje nawe yumvishijwe arambwira ati nzagutwa 600 ambwira ni rero ni mu byiciro urumva nabaga muri geto yanjye bwa mbere yampaye desa amafaranga icyo gihe yari afite agaciro cyane kuruta uyu munsi hanyuma nkazamuka Mateusi nkagura iduza n'isorari nkayizana muri geto nkagura iduza n'isafuriya nkayizana muri geto buhoro natangiye kugura ibikoresho ngeze mu gihembwe cya kabiri muri CZM kuko nujuje imyaka 18 ntangiye uwa 19 hari mu kwezi kwa karindwi ndi mu mwaka w'amashuri yisumbuye wa gatandatu nibwo twasezeranye mu murenge nashatse rero atestasiyo hanyuma mera mu mudugudu ntuyemo wa Kanunga njya mu kagari ka Kabeza ngeze ku murenge wa Muhima baravuga bati ntitwagusezeranye udafite imyaka y'ubukure andikira minisitiri wa minijisitiri ubifite mu nshingano ze aguha uburenganzira bwo gushyingirwa udafite imyaka y'ubukure nahise minisita mwandikira maze kumwandikira antuma ibaruwa y'impamvu itumye ngiye gushyingirwa nafite imyaka y'ubukure ihera mu mudugudu ubwo ni nk'amakuru ava mu mudugudu gushyika mu murenge naraje ibaruwa ndayandika njya Nyabugogo kuri za mashini bandikagaho badondanga umumama wayinyandikiye na n'uyu munsi arahari nandikira minisitiri mwandikira ko impamvu ngiye gushyingirwa ntafite imyaka y'ubukure ndi mpfubyi buriburi iva mu mudugudu mu kagari bateraho kashi nyijyana ku murenge bashyiraho kashi eta sivile ashyiraho kashi hanyuma njya kuri minisiteri ampa gutegereza icyumweru subirayo ampa ibaruwa inyemerera gushyingirwa nayizanye muri Nyarugenge bari mu gihe cyo kwibuka banyoreza muri Gasabo shyingirirwa mu murenge wa Gatsata niho nasezeraniye sezerana ngize imyaka 19 hanyuma rero hari mu kwa karindwi mu kwezi kwa cumi kwa 2012 nkora mariage nakoze ubukwe rero burimo umuryango kuko mu nzu y'Imana harimo umuryango harimo abasaza bacu harimo abashangazi harimo ba mama wacu harimo ba marume harimo ba data wacu ntabwo nari mpfubye harimo abantu mbega ubundi se kumenyana na Yesu byaba bitumariye iki tubaye impfubyi hanze twagera no mu rusengero tugakomeza kuba impfubyi byaba bimaze iki mu nzu y'Imana dufitemo umuryango dufitemo abavandimwe dufitemo amaraso mashya muri Kristo Yesu ayo maraso mashya muri Kristo Yesu rero niyo yambaye inyuma ariko babanza kubirwanya abanyamuhima nari mfite umuyobozi muvuza abantu bamumenya kuko arazwi arabihagurukira najyaga nigisha mu cyumba cyo kuwa mbere narangiza kwigisha akavuga ngo mwibuke ko ikirazi ari impfubyi buriburi nimwe ba nyirasenge nimwe ba nyina wabo nimwe ba se wabo n'aba n'umugabo agakora ubukwe nimwe muzamushingira nangije umushinga w'ubukwe ambera amaboko yo kundwanya n'abandi bamwe barandwanya ariko Imana irambwira ngo iryo naryo ryige kugira ngo ukure amaso ku bantu
ejo ntazagukorera ubukwe hakagira ubyiyitirira none se babyangaga bavuga ngo iki barambwiraga ngo hariho abantu bazima bananiwe gukora ubukwe ngiye bakangereranye n'abazima we ngo urumuzima nyine runaka naniwe gukora ubukwe kandi afite umuryango hari abantu bazima bananiwe gukora ubukwe bafite imiryango bakuze bari mu myaka 33, 35, 38 ariko nkababwira ngo kuba badakora ubukwe ntabwo ari njye wabigize mu ruhare sindi umusore ngo mbarambagize ngo mvuge ngo nanze ko barambagize niba ngize amahirwe yo kwibanira umugabo ngo amateka y'ubuzima bwanjye ahinduke ikintu gituma mwanga kwinshingira n'iki babyangaga bumva ko nzabarusha nasezeranye mu murenge rero naraguza ibishingiranwa byose mbifite hanyuma imana imagurukiriza abasamariya hari umunsi ngo abisirayeli bari ku rugamba aroni na huri bakaramira amaboko ya mose amose akamanika amaboko roni na huri bakayaramira bakayafata hanyuma ngo bayafata bafata amaboko ya mose abisirayeli bakanesha muri uru rugendo rw'ubuzima dukena amaboko ya baroni na huri baturamira badufata amaboko babaho basaza bacu batari babaho aho abagabo bacu batari babaho bamasenge bacu batari babaho abagore bacu batari babaho bamarume bacu batari baramira amaboko yacu kugira ngo dukomeze kunesha uru rugamba rw'ubuzima kandi buri muntu n'amaboko yundi ufite uko wamfasha mfite uko nagufasha hanyuma rero imana imagurukiriza abahuri na baroni imagurukiriza babasamariya navuze nyitangira baranshingira byambanye birebire ahantu nandikishije kuri invitation yose nahagurukiye aho nandikishije kuri invitation nabo baranyihakanye bumvaga nzabarushya ni ukuvuga ngo ukubuka busatiri musozo bamenye ko nta familiye mfite ndi gutya ndi nk'igiti cy'inkokore kitagira amashami bakabona ibyo birori bizabavuna ntibabivamo n'uwari ubijemo akabivamo uwari ubijemo akabivamo aho hantu nahaboneye abantu kandi baraba mu rusengero iyo mba ntarahamagawe mba naraguye kuko ibyo cyangwa nkishingira ariko naravuze ngo ntabwo nzishingira sinzasambana ejo ntazatwarinda bakavuga ngo ni ko impfubyi zimera ejo ntazishingira bakavuga ngo n'ubundi ni ko impfubyi zimera narwanye ishyaka ry'ibyiza muri jyewe imana iranshyigikira narwanye ishyaka ry'ibyiza imana ibimera mu mugisha kandi imana ni se w'impfubyi abantu bankurikiye babyumve ni umugabo uhagararira abapfakazi ni umucamanza utabera ni imana itagaragara ariko ikora ibintu bigaragara kandi imbaraga zayo zirakomeye mbese irwanisha imbaraga irwanisha intege nke ku binyembaraga irwanisha ibidafatika ku bifatika niyo mpamvu yarwaniriye abisiraheli ikoresheje amavubi niyo mpamvu yatsindishije abamidiyani ikoresheje ibibindi n'imuri mu gihe cya gideyoni niyo mpamvu yaciye inzira mu nyanja ikakoramo umuhanda ikoresheje umuyaga ni imana irwanisha ibidafatika ibidafatika ibirwanisha ibifatika yo ifata intwari idafatika ikayirwanisha ibifite intwaro zifatika niyo kwizerwa niyo iba ari intambwe z'umuntu kuva mu gitondo kugera nimugoroba niyizi imyicarire yacu ikamenya n'imihagurukire niyizi itangiriro ry'umuntu ikamenya n'iherezo rye uyu munsi rero nsoza mfite abana babiri ndubatse maze imyaka 9 nubatse urugo ntangiye umwaka wa 10 nishimwe rikomeye cyane ntabwo nigeze ngira umuntu umpana ntawankoreye bride shower nubwo zitari zakaza ariko sinigeze mba n'umuntu unahwe igihe ngo ambwire ngo mu rugo umuntu yitwara gutya umunyarwanda akazi ubereye u rwanda n'itorero n'umuryango yitwara gutya nta muntu wigeze anyicaza ngo mbwire ngo mu rugo bigenda gutya nta muntu wigeze ambwira ngo mu rugo bitwara gutya ariko umuririmbyi w'107 mu gakiza yaravuze ngo umwuka wera akora imirimo ikomeye ntabwo mu mirimo umwuka wera akora ariyo kwemeza abantu gusa ni niyo kugira abantu inama ni niyo kubigisha ibyo batazi uko bikorwa mu myaka 9 sindarwana n'umugabo sindatongana imana yampaye umugabo w'umunyamahoro unkunda udategereje inyungu zituruka mu muryango wanjye wankunze ukwandi ukondi ndamushimiye aho yubahwe ahari yubahwe iyo nagiye mu murimo w'imana aransengera ni musaza wanjye ni umugabo wanjye ni byose byanjye ni umubyeyi wanjye hanyuma narabyaye mfite umukobwa n'umuhungu mbega narashibutse nubwo nari igiti cy'inkokora ariko narashibutse mfite amashami
mfite abahungu n'abakobwa nahinduriwe izina nahinduriwe amateka mfite aho ndyama mfite abamamagara mama nta mubabaro mfite nta bikomere mfite Yesu yanyemoye ibikomere byo ku mubiri nibyo ku mutima Yesu yamvuye ibikomere bya jenoside abantu babona nibyo batabona kuko niwe wenyine watsindiye isoko ryo kuturengera nuwo kwizerwa wenda waruvuze ati Yesu yanyemoye ibikomere n'abana rakuye muri jenoside wa mubabaro kagahinda kuko utaramenye ababyeyi bawe atarukutari ubafite ahubwo ari ibibazo byabayeho hakabaho ubwicanyi ndengakamere bw'1994 nubuhe butumwa waha abantu batarabohoka kuri icyo kintu ngo bumve ko u Rwanda rw'abanyarwanda ubumwe n'ubwiyunge leta ihori dukangurira umunsi ku munsi ndagira ngo mbwire abantu bankurikiye aho twavuye ni mu bimene by'amacupa aho turi ni mu bimene by'amacuma by'ibicuma ntabwo dukwiye gucogora twebwe turi ijwi ry'abatagihari umuntu wese munyarwanda wese jenoside yaramukomerekeje uwitasigiye ibikomere by'umubiri yamusigiye by'umutima Yesu niwe wenyine womora inguma amen niwe wenyine womora ibikomere niwe wenyine niwe muganga w'abaganga niwe uruta abadokiteri bo mwisi niwe uruta abanyabwenge bo mwisi abantu rero bankurikiye babyumve nababwiye ngo nari indwaye umutwe w'igikomere cya jenoside uwo mutwe warandemere warambabaje wakagamo umuriro wagendagamo ikintu bigeze no kuma transfer yo kujya indera Yesu ankiza mfite transfer yo kujya indera yasanze ndyamye muri doro twari nabwo nari nkiga kiri ku ntebe y'ishuri araza arambwira ngo aje kuzimya umuriro uhora waka mu mutwe wanjye akora mu ruhande ngwayemo bishatse kuvuga ko Yesu azaho ikibazo cy'umuntu kiri azi kuri impfubyi azi ibyo jenoside yagukomerekejeho azaho wasitaye azaho wariye nabi Yesu azi byose mbwira abantu ko ari we nkingi twiyegamijeho niwe maboko adushigashyira niwe bendera ryacu niwe gihome kidukingira niwe bwugamo bw'abantu bamwizeye amen hanyuma rero arambwira ngo ajimijeho umuriro abuzimya ntaragi ndera rero yomora inguma zigaragara n'izitagaragara yarambwiye ngo noneho nsaba icyo ushaka ndamubwira ngo ameze umusatsi mu mutwe wanjye kuko najyaga mpora nogosha amazeho ordinaire igipara narogoshaga ntago naterekaga umusatsi kuko ntiwahameraga ndamubwira ngo ejo nzaba inkumi mu musatsi hamera umusatsi hose uramera no mu gikomere uyu munsi usibye umuntu nakoza mu mutwe wanjye nta muntu wabibona umusatsi wanjye ntureshya uwahantu ntureshya ariko nta muntu ubizi n'injye ubizi mu bigaragara ntabwo ari ntabwo bigaragara nta muntu ubibona kandi ndasokoza harazimanganye wenda ukozamo intoki gutyo ukumva ni mu muhora nibyo ariko harazimanganye rero mikorobi nanyweye ndi mu bapfu muri ya mezi umunani nazikuyemo inkorora nyirwara imyaka 19 nayikize muri byumweru bibiri ngo nkore ubukwe ni Yesu wayinkijije bari baramvuje abihaye Imana nari narivuze byaranze bari barayiburiye izina Yesu arambwira ngo ankijije inkorora ubwo urumva ibihahabya byari bifite ikibazo najyaga nyirwara bahita njya mu bitaro bakanshyira kuri bomboni ibihaha byanjye bikananirwa gusohora umwuka nkananirwa guhumeka rero uyu munsi ndashesha kanguhe ariko si ntabwo nyirwara ariyo nkorora kuko nahuye na Yesu njyewe nahuye na Yesu nahuye n'Imana pana ibyo abantu urazuka narapfuye ndazuka navuye mu rupfu rwarandutse hanyuma mbega rwaramfashe rurandekura kubera imbaraga z'amaboko y'Imana amen amen rero nsoza ndagira ngo mbwire abantu ko ntakure Imana itagukura kandi nta nubwo yaguta mu nzira ntabwo babyumvishe nta hantu kuri Imana itagukura kandi ntiyanaguta mu nzira nta nubwo yagucaho ngo itambuke iyo ni Imana kandi nutinda mu nzira Imana icamo ntabwo izagucaho ndifuriza abantu gutinda mu nzira Imana icamo kuko ntago izabacaho Hallelujah. Murakoze cyane. Urakoze cyane Esther. Urakoze cyane. Urakoze cyane. Tugiranye ikiganiro kirekire cyane. Utubwiye ibintu byinshi bikomeye ndibaza yuko
reka mvuga iki kintu buryo umuntu arakomeye umuntu arakomera umuntu arakomeye nta kintu kiba gikomera umuntu arakomeye imana itarasinya ngo ugende ntaho ntago bishoboka nta muntu upfa mbere yo gupfa ntago bishoboka nta muntu upfa mbere yo gupfa umuntu wese imana yamwandikiye igihe azapfira na dossier y'uruzamwica igihe aho uzapfira niki kwica iyo bitarahura ntupfa nukuri pe urakoze cyane hari impfu zishubijwemo imbaraga hari abantu bakomeye Yesu azibereye ku ngoma abapfakazi nibakomere buri muntu wese nakomere urakoze dufite Yesu uri ku ngoma ayobaye ingoma ebyiri iy'ijuru n'iy'isi kandi nk'uko guverinoma yo mwisi government yo mwisi ikomeje muvoma zazo zikomeje nizo mu ijuru zirakomeje harimo ubuvuzi harimo etamajoro harimo ingabo ziturwanirira harimo hava ubuvuzi butwomora butuvura indwara butwomora inguma harimo amastoka y'ibyo kurya harimo imyambaro twambara harimo ibintu byinshi twavuga uyu mwanya bukira bukadukera reka ngushimire urakoze cyane it's okay wow. It's okay. Urakoze cyane ndagushimiye kandi nshimiye n'umuntu wafashe umwanya akareba ubuhamya bwose. Imana imuhe umugisha. Agatangirana na asubizwemo imbaraga. Asubizwemo imbaraga kandi reka ngire iki kintu mbwira umuntu ndi gusoza uko yarari ni kwa ari. Yesu n'uyu munsi ari kwa ari kandi ni kwa zaho. Ntasaza ngo yitwaze akabando ntavuga amasigara byicaro ntabwo ashyirwaho n'amatora ngo tugire ubwoba ko bazamutera kudeta ibyo yatubwiye atabishohoje. Ntahinduka nk'abantu ntareba karere mbese arihariye n'uwo kwizerwa so reka mbashimire reka nshimire buri muntu wese afashe umwanya akadukurikira mbabwire ngo Imana ibahe umugisha kandi yari nziza itanamwiza barinda kandi ikomeze ibahe umugisha mu buryo bwose yaba ari ubwo ibifatika yaba ari ukubomora inguma z'umutima ndizera neza ko afite ubushobozi bwo gukora ibyo ngibyo Imana ibahe umugisha rero reka dusabe Esther dusengere dusoza cyane ko ubu butumwa buzagera ku bantu benshi hirya no hino ku isi nibyo ndagira ngo nongere ngushimire Yesu wowe watsindiye isoko ryo kurengera abatuye isi wowe watwemereye amahoro wowe watugabiye umugabane ukomeye umuririmbyi yaravuze ngo mu ijuru sinzahaba n'abanzi banjye ukundi ngo nta n'icyo nzahabura mu ijuru ry'amahoro aravuga ngo nzashima Imana mvuze impundu ngo mvuge ngo haleluya arongera avuga ngo muri iyi si huzuye imiruho n'amahane ibintu dukeneye ntabwo duhera ko tubibona ngo ariko tuzashima Imana aya masaha dushimiye Uwiteka urari impfubyi zigakura uhagararira abapfakazi umenya abadafite shinge na rugero akabagirira neza sabi mugisha umuntu wese unteze amatwi sabi mugisha umuntu wese uri busubizwemo imbaraga kubw'ubu buhamya bw'urugendo rw'ubuzima jyewe nanyuzemo nahabwa umugisha n'Imana kandi Yobu aherutse kwandika mu bica 14 aravuga ngo rega haracyariho ibyiringiro ngo yuko igiti gitemwe cyongera gushibuka ngo kikera imbuto nk'iza mbere ngo kikagira n'ibibabi nk'ibya mbere Imana ishimwe Dawidi yaravuze mu minsi yashize ngo ahirwa ishyanga rifite Imana yo kubaho umutabazi ngo kuko Imana izarirengera mu makuba Imana ishimwe kandi yarongera avuga Dawidi muri Zaburi ya 30 aravuga ngo kurira kwarera umuntu nijoro ngo ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga senge buri muntu wese unteze amatwi kugira ngo umuhe kuvuza impundu umumara umubabaro umuhuza n'ibyo yaburanye nabyo umurwanirire umuneshanaze intambara ahagazemo umusubizamo ibyiringiro amaze igihe adepoze yabuze akazi umucira inzira agahabwe amaze igihe ku ishuri ry'ubupfubyi umwibutse kuri umubyeyi wacu amaze igihe mu bugumba umwibutse ko n'Aburahamu na Sara wabahaye kubyara Isaka bashaje amaze igihe mu ntambara zitandukanye umwibutse kuri inkingi ya mwamba uri ibyiringiro by'abakumenye urakoze ndagushimiye ngo abana natwe duhere kandi uturengere tubisenze twizeye mu izina ry'umwami w'abambwe Kristo amen amahoro amahoro shalom shalom kuri mwese shalom shalom.